Jewe ni kintu cyambabaje kurusha ibindi byose. Urugo rwa Kamarade. Narabyumvise nibutse uburyo Kamarade nyirabukwe yamugiriye neza akajya mu rukiko akamwishingira akabwira umucamanza ati ndabinginze ati giye nishingi umwana wanjye eze cyeri n'umudamu we uriye eze cyeri yahangayikiye umugabo so giye biragombo ihangane kabisa ihangane rwose nta kundi ariko nanone baravuga ngo ibi bintu nago biba byarasenge birambabaza cyane bikomeye cyane kandi icyo umuntu akora iyo umuntu azi ko ari umunyamafuti byanze bikunze abazi yuko n'abandi ari abanyamafuti ubwo yabagazi ibyo ari kwikeka adashaka ko mpura nabyo cyangwa adashaka ko nzanamenya ariko n'ubundi ndabizi urumva igihari rero ariko n'ubundi ndabizi ati ari ibyo yashakaga ko nazamenya atari ko n'ubundi Byige umugore abyi agiye kubyigaho niba yatana niba tata ariko hari abantu yabwiye ngo gusubirana na Ezekiel ngo yajya muri nyabarongo aha tukibaza byaba ari ukuri sukuri Ezekiel ko yavuze ngo niba abone agiye gucyura ngo arakajya mu nda y'isi ngo arakabura se ngo nawo kwa mugaru wapfuye atyo ngo aho kugira ngo ajye gucyura ngo yapfa nuko uwitwa Pastor Juste yatangiwe amakuru ko akunda kuri codinga bityo ko ikiganiro kitatangira telefone yazekeri niya jesite zitazimisha mu bashakanye umugore aryamwisha umwana hagati ye n'umugabo bivugwa yuko rero Beni icyo kintu yaba yaragikoze yararyamishije umwana hagati ya Kamarade nawe ubwo yaramunukije wabyumvise neza ibyo ni ibivugwa ariko ibyo abantu bavuga byose ubwo warabyumvise ndagusuje kandi ngo ikaze nawe ukurikiye ikaze TV Rwanda Uremewe ndi kumwe na Pastor Claude nari mukumbiye cyane yarashize iminsi tutaganira kabisa amaze iminsi ari kujya gusani zasenyutse hirya no hino habari zako Pastor FPR yahozeho ariko niba bimenya iyo baza kubimenya ntibari kwiyamamaza gahunda rero tariki umunsi 20 makumyabiri n'imwe uyu munsi ni 21 makumyabiri n'ebyiri n'ejo ku wa gatandatu ku badivantiste ni ku nyuma bisaba ariko semana yanjye yakuwa perezida wa repubulika agiye kwiyamamariza muri kariya gace ni mu badive gusa buriya se ahubwo ndibaza abanyamusanze se ni abadive gusa kariya gace Musanze buriya kariya gace wakabarizamo abagaturika n'abadive wamanuka wagera iwabo wabadisikire mu gitwe buriya nabo n'abadive hariya rero Ruhango Nyanza ni abayisilamu buriya oya abayisilamu ni kariya gace ko mu mujyi gusa ariko buriya nyirizina buriya Ruhango Nyanza ni agace Ruhango Nyanza ni agace cyane cyane kiganjemo gaturika n'abadivantisite hari ahantu ugera ugasanga gaturika na ADPR biganjemo wagira ahandi ugasanga abadivantiste na gaturika biganjemo biragoye kujya kuzabona ngirikani mu murenge hari n'umurenge udashobora gusanga amangirikani ariko ukitwa abadive n'abadive ariko nta mudugudu nanone wajyamo ngo ubure ADPR ntibishoboka oya si umudugudu ahubwo akagari nta kagari ntibishoboka ko wabura ADPR oya harahari nkahe reka ze mashake hambwi oya harahari yes harahari ndahazi henshi bite se cyangwa za ADPR idashobora kubura mu murenge cyangwa se mu murenge ikaba ifitemo insengero nk'ebyiri hari n'ahandi nanone ushobora gusanga ADPR ifitemo insengero eshatu hari n'ahandi nanone usanga buriya nka Gikondo ADPR igiramo insengero zigeze muri ni nyinshi Gikondo buriya rero nujya kubara ushobora gusanga ari muri Gikondo na Kigarama ari imirenge ibiri oya none se muri Kigarama harimo ADPR ebyiri Karugira si muri Kigarama yego Karugira ni mu murenge wa Kigarama ubwo rero ntubare ngo urusengero rwa ADPR Gikondo ahubwo ni mu murenge muntu uza ahubwo ADPR Gikondo urayisanga hano bahita muki mukaki Gikondo nyenyeri ubwo atandika gutya bahita muki mugashekero ADPR gashekero n'abadive binari kumwe buri Pastor warumeze neza ariko nari meze fresh meze neza ndamahoro urabona ko ni gahunda nambaye FPR ntabwo menyerewe gukora ibiganiro nambaye gutya ariko kandi roho nzima mu mubiri muzima kabisa ariko n'Imana irabyemera
Buri ya roho idafite umubiri muzima nta kibifite. Oya niko byubakitse. Na roho rero ipfuye ituye mu mubiri muzima buri nta kintu ivuze. Niko byubakitse. Niko byubakitse cyane. Kuri dynamic meze neza semwe bwe emi. Ejo nyakuba perezida wa Repubulika zaheri Musanze. Musanze buri uzi cyo. Buri uzi cyo bivuze. Hariya bivuze ngo ni ihuriro ry'uturere dutatu. Musanze, Burera na Nyabihu. Na Rulindo. Oya. Rulindo rukwayo. Rulindo ni Gicumbi. Ni Gicumbi, Rulindo, Gakenya. Aho ni hazaza. Urumva n'uturere dutatu nanone. Hanyuma Musanze, Burera, Nyabihu. Na karere. Ahunga karere kihariye nyirizina. Kazaba kihariye ku giti cyako. Rubavu. N'uturere dutatu. Ko mu mujyi wa Kigali. Oya muri Kigali hose azajyayo. Hose azajya muri Nyarugenge. Nyarugenge muri Gasabo. Nyarugenge ni mu murenge wa Nyamirambo aho bita Rugarama. Hari haruguru yanuze yo mu miduha. Yego. Hanyuma Gasabo ni umurenge wa Bumbogo hejuru. Kicukiro ni hani gahanga. Nuna subira ugende uhitegereza abantu barakora byatanje. Eh, meze neza. Bugesera naho wazaza. Bugesera na hantu bita Kindama. Kindama urahazi? Eh. Ubugiye kwinjira mu mugi wa Ruhuha. Eh. Kindama ubarenze ku kibuga cy'indege. Oyi kibuga kirege kiri hano mu murenge wa Ririma. Aho ngaho Kindama ni kuri uru hazi se. Kuri uwa ngo ni kure. Ntabwo uragiye kuri uwa. Wape. Ahubwo hariya ni ku mupaka uburi murarebi Burundi. Byandi magambo musaza aziyamamaza abwira ndayishimiye ngo amahoro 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 hakurya iyo mbyo mbeze gute. Ariko umubwira ati sindi umuturanye mubi. Eh, azamubwira ati. Urumva abandi bakora duze ati byo bakora byose ndahari azaba arimo arareba arimo aramwa ikigaji mu kirundo cyangwa mu bugabiro cyangwa mu busodi arimo arasoma ku kigaji amubwira ati nanjye rero ndakataje mu iterambere ry'igihugu cy'u Rwanda ati salama salama ikiyeri cy'i Burundi kimeze neza. Oya ntabwo wapi ibyo ntabwo umusaza yabivuga. Umusaza wacu ntabwo akunda ibiryo. Azahera muri yifuriza abanyarwanda ko barya turya tugahaga ariko ntakunda ibiryo byo kunywa n'ibigage n'ibiki byo ntuza bimubarize. Pasta rero ni byiza wenda nabyo duhereyeho ejo nyakuba perezida wa Repubulika biraterwa n'igihe iki kiganiro kigiraho cyangwa se n'isaha uyu munsi editor iki kiganiro kirareho editor Okimu editor press ikiganiro kigomba kurara kandi kigomba kuba kitari munsi y'isaha n'igice. Pastor ni amatora n'ubundi yaje muri uno mwaka nyuma y'igihe kinini kabisa. Ikigo igihugu cyacu cy'u Rwanda kivuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi 1994 imyaka 30 irashize. Ni nayo matora noneho ya mbere agiye kuba nyuma y'imyaka 30. Oya. Yego ndavuga nyuma y'imyaka 30 ubu tugiye gutangira ikiragano gishya cy'indi manda y'imyaka 5. Iki kiragano kizarangira mu mwaka w'2029 siko bimeze. Imyaka 30 ishize habayemo amatora angahe? Atatu. Uyu ni inshuro ya kane. Ndakubwiza ukuri. Sibyo, nibyo ndi kuvuga. Urabona ari ibiki u Rwanda rwiyubatsemo cyane, urabona ari hakwiye kujyamo. Iyi ni inshuro ya kane se ahubwo? Yego. Muri bibiri. Ni byose reka turebe. Oya, ntabwo ari inshuro. Muri bibiri. Ahubwo ni ya gatatu. Ni muri 2023. 2023 habayeho amatora ya manda y'imyaka 2. 2010. 2010 haba indi manda. 2017. Ni tekinike. 2024. Kuva igihugu cyacu. Ndakubwiza mbana bibaze nabibonye ni tekinike uremewe rero ubona ko kandi utarakaza uremewe urabona ari ibiki bikwiye gushyirwamo imbaraga n'ibiki bikwiye kongerwamo kuko ibindi byo bikubakwa ubu rero emi amazi mu baturage arahari ariko ntabwo biraba 100%. Hanyuma ikindi kubijyanye n'uburezi, uburezi bona ko birimo rwose kandi birimo biragenda nabyo ntabwo ari 100%. Ntitwavuga ngo ni 100%. Imihanda ikorwa rwose pe nayo ntabwo ari 100%. Niyo mpamvu bayiyamamaza kandi niyo mpamvu biyamamaza kugira ngo bagaragaze bati wa Perezida wa Repubulika Paul Kagame waje gushimangira
ibyo yagejeje ku banyarwanda no kongera kubikomeza no kongeraho nibindi ariko abandi nka Dr. Frank Habineza Philippe Mpayimana aboni kuri zero urumva mutabazi yaravuze ngo haru ngo FPL yubatse yarasijije yashatse ikibanza oya yashijije ikibanza ku ikibanza cyo ikibanza no Rwanda tuba ariko tubyita ikibanza cyari kifite ibihuru ikibanza cyari gihari ariko kirimo ibihuru kirimo ibihuru aha kitameze neza yego hanyuma batemurura ibihuru batoragura ibintu byose bitameze neza imyanda yose ivamo hanyuma hari abantu ariko abantu batumva batatwumva nabi ibihuru tuvuga ibihuru tu ni genocide yakora abatutsi umwaka w'1994 nuvuga ngo yego hari umwijima mu yandi umwe aha urakora noneho icyo gihe rero abanyarwanda ntabwo bari babayeho neza kubera ubutegetsi bubi ubuyobozi bwari bubi cyo gihe babyitaga ngo n'ubutegetsi ijambo wari uriho narido ariko sinari ndi hano noneho ubutegetsi bubi bwari burangajwe imbere na president Habyarimana Juvenal uwo rero ndetse afite abo bakorana nabo bamuvugiragamo ya urumva yatangiye avuga rikijyana akora ibyo ashatse noneho rusasa batangira kumuganza bene wabo bintuze biburengerazuba igisengiyo ngiyo abakiga abo bitaga abakiga icyo gihe batangira kumurusha imbaraga yakora iki bakabya akore wapi nk'ubu hari video njya ndeba yigeze ategura kugira ngo iserenganya ry'ubutegetsi mu mishyikirano yari yarabereye Arusha muri Tanzania aho yagombaga kugabanya ubutegetsi kugabana ubutegetsi n'inkotanyi ndetse uwitwa Agata Uwiringiye Imana wari minisitiri w'intebe we yitabira n'inama mu nekshi y'amategeko ahageze president Habyarimana aramura icyo gihe ibintu byabibaye bihinduye isura yahaswe ibibazo n'abanyamakuru ibintu babihinduye isura rero bivuze iki bivuze ngo uyu munsi wa none ibyo dukora byose tuba tugomba gukora ibintu kora ibyiza ugifite uburyo bibina niko ivuga kubera yuko uyu munsi wa none ahanicaye ubundi muri iki kibazo nakijemo harundi wakibanjemo haza mundi none nange ndi muri iki kibanza bivuze iki rero ibyo dukora byose tujye dukora tubutekereza ngo ariko inyuma nidusubira inyuma nitujya hasi tutakiri muri iyi myanya bisagenda bite ubwo rero iyo tuvuga umuntu wese yegamira icyuma kikamukomeza iyo wegamiye nk'ubu wegamiye nk'uru rurabo washiduka wikubise hariya hasi cyangwa wegamiye biriya bigori ariko wegamiye giriyaje yagukomeza rero iyo tuvuga FPR yakoze igikorwa kidasanzwe irangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ubwo nyakwigendera General Major Fred Rwigema yaramaze kwitaba Imana kubera ko nawe yari yahagurukanye umutima ibugande wo kurengera abanyarwanda amaze gupfa ntabwo Paul Kagame yaretse amashuri aravuga ati kama mbaya ninaenda kupigania nchi yangu ya Rwanda ili kusudi wanyarwanda wapate uhuru ngiye kurwana igihugu cy'u Rwanda ngiye kubohoza u Rwanda kugira ngo abanyarwanda babone uburenganzira ubwigenge ibyo rero nibyo ni kimwe mu bintu aheraho abwira abanyarwanda bakareba bakitegereza abacengezi muri kariya gace nka Musanze azaba rejo abacengezi muri 1995 baraje bari munogoza ariko aravuga ati kama mbaya ntabwo umunyarwanda azapfa twitegereza tureba ubusugire bw'igihugu rwose burazenguruka urwanda ubu rw'amahoro rumeze neza mu Rwanda mpuzamahanga urumva rero ngo w'ibyo avuga imihanda uramutse uyu muhanda wa Bugesera buriya emi sinzi ko wabuzi Bugesera Gahanga Kicukiro Gahanga Nyabarongo Nyamata kugenda iyo za Ruhuha ukajya ku mupaka Inemba Gashora hariya yasiza Nemba ujya Burundi cyari gitaka mu myaka nkinga yatambutse ufashe iriya mihanda ya Batsinda Kinyinya Kagugu Batsinda Gasanze Nyacyonga nta gitekerezo cyuko kaburimbo yari kuzajyayo uramutse ufashe Kimironko Zindiro hariya kwa bana y'inzira nta buntu watekerezaga ko hazaba umuhanda uramutse ufashe umuhanda wa Gatsibo werekeza Gicumbi mu Rukomo nta watekerezaga ko hazaba umuhanda hari ibintu byinshi ugaho tuvuga naho twebwe tubasha kuba tuzi ariko icyo nakubwira cyo ni kimwe nk'umuhanda Gashora Bugesera Ngoma utunguka Sake Gafunzo ugatunguka Musamvu nawe urimo urakorwa mu kaburimbo utekereje ikibuga cy'indege cya Bugesera kigeze gishobora kuba kiri nko muri 80% ku ijana ikibuga cy'indege mpuzamahanga kizasimbura icya Kigali
ushobora kwibaza ngo ariko ahantu hari kuzava ikibuga cy'indege rero ibyo bihuza tubihuza n'ijambo riboneka muri Yohana ubutumwa bwiza rimwe ijana murongo w'ijana mirongo ine na kabiri na gatatu aho Filipo yabwiye Natanaeli ngo Yesu wamubonye Yesu w'i Nazareti w'abahanuzi bahanuye abanditsi bakamwandika wamubonye noneho Natanaeli abwira Filipo ngo ariko Filipo nawe urasetsa ngo i Nazareti hari ikiza cyahaturuka wabyumvise i Nazareti mu Rwanda hari ikiza cyahaturuka mu Rwanda ni iki kiza gihari ariko iyo urebye mu ruhando rw'amahanga mu bihugu bya Afurika ni cyo gihugu kigomba gutabara mu Rwanda Zambia Cabo Delgado South Africa ukagenda ukajya Southern Sudan muri Sudan y'Amajyepfo ukajya za Somalia n'ahandi n'ahandi ku isi u Rwanda ruratengamaye rumeze neza kubera ubuyobozi bwiza burangajwe n'inkingi ya mwamba yitwa Paul Kagame uwo rero afite icyo abwira abanyarwanda abandi nabo kwiyamamaza kwawe mbona bitari buborohere keretse umuruzi ushimangira ko ataje gusenya ibikorwa FPL yubatse ahubwo aje gutanga ubujyanama muri FPL kugira ngo afatanye na FPL kurushaho gusigasira ibyo bikorwa ariko uwibeshya gatoya akagirira gato n'ijwi rimwe ntazaribona uvuga neza FPL uwo ngo ni technique dire ni tekenike bwe uyivuga neza akavuga ati murabona FPL yubatse imihanda FPL amazi yageze mu baturage ya mahopitari bikorwa remezo turi nano bugesera bagiye kubakiranuza eh niko bigeze nyine aha ngaha eh nakoze aha ngaha iwacu mu bugesera eh hani iwacu we ntukabari modore hani we uvuga ngo hani iwacu kuko urabizi hariya hiryo hafite igisabo uhacishiye ntabwo watera ibuye hano hirya muri technique dire rero urumva umuntu wese uzu ushyigikira ibyagezweho akavuga ati sinje gusenya ahubwo nje gushyigikira ibyagezweho mu nteko ishinga amategeko nka Dr Franka ndi umudepite mu nteko ishinga amategeko nari umudepite inteko yarasheshwe ejo bundi ariko kandi murabizi ariko mwibuka ko mu Bugesera mufitemo umudepite uramwibuka uramwana witwa Sam eh Sam rero Sam ntabwo muzi Mucho Sam ntago muzi wowe niho umuzi wagombaga kubanza ukamubwira mbere y'ikiganiro oya Sam no se bavuze umuzi yakinaga comedy muri none sano tuje gukira comedy oya reka nkubwire reka nkubwire ibyo bintu bya Sam rero ntaje bwambwiye maze murenge na wa mukobwa wo kuruha witwa ntuze munyamurenge kazi hajya niyo bitaga bamwita wa mukobwa eh nabitanga iwawe ni hano kuruhuha ndamuzi na Sam buri hano wa hano urumva ntabwo yanyiyabonesheje wodi cyo kibazo oya hitu ko sindamenya makuru yiwe ntabwo ibigo byo ndabimenya ariko reka tusabe urubyiruko ubwo urubyiruko ruzabisuzume kandi rumutore cyane ko yakinnye ibintu by'urubyiruko abiza bisobanukiwe oya yaranize cyane tumusabe oya kwiga ubusabize banga n'ikibure cy'igihugu oya ni ariko arabiga ariko emi uvuzi ko ariko emi uzi ko ushaka kujya ku rutonde abaturage bakavuga bati turashaka kemi nyawe ajya mu nteko ishinga amategeko kuko ibitekerezo arabifite ntabwo hajyayo kuba dogiteri ntihajyayo profeseri ntihajyayo ibiki hajyayo ibitekerezo nandi uzi ko ari amashuri atandatu ya primaire ariko yibere kujya mu ntego oya samaze n'ubwenge cyane reka twigire rero mu cyacu bw'imihanda samu rero samu ntubona iki kiganiro urumva si urabizi ko tutaziranye nkubona muri comedy ariko kandi ibindi bisigaye ubwo ndaza kubikurikirana noneho ndacukumbura mu biganiro bikurikira oya Sam ni tekinike dire rero aremewe rero aremewe Sam cyane areme reka twigire mu bindi byacu ngo n'ubutumwa twatangaga bwo rero buri munyarwanda wese ni inkoko niyo ngoma kugira ngo dushyigikire ibyagezweho kandi kutababwiye kwimura abaturage se batari imura kwimura ni akanyenyeri ijana na cumi na karindwi ijana na mirongo itandatu n'icyenda urwego ugakurikiza amabwiriza ubundi ukareba kuntu ukivanaho niba waratoreye Rusizi ubushize ukaba utuye i Kigali uyu munsi wa none ubwo uravuga uti ndiyimuye mvuye Rusizi ninjiye mu karere ka Gasabo cyangwa ka Kicukiro cyangwa se hanyuma urebe na umudugudu wawe uvuge hanyuma barita bakwereka ibigo cyangwa se ibigo bizatorerwaho ibigo by'amashuri ahantu runaka cyangwa se ahantu runaka bazatorera uvuga uti nzatorera aha n'aha bitewe n'aho wegereye ariko kandi ibyo bintu mubikorane ntushobora kumuvuga ngo ukunda igihugu udatoye ubuyobozi ejo mu bigukorerwa niho uzasanga ufatirwa ibyemezo utarabigizemo uruhare usanga urijuritse ngo bayobora nabi cyangwa se bakuyoboye nabi cyangwa bagutwaye nabi kandi
utaragize uruhare rwo kuba hafi y'ubuyobozi witorera ubuyobozi uzavuga tariko igihe twagutoraga igihe wiyamamazaga batubwiye ibi nibi tugutora twagutoreye imihigo myiza ibintu byiza batubwiye none turashaka ibyo usoza hanyuma rero mukora ikintu nk'icyo twigire mu mihanda yacu imihanda rero iba yanyereye imihanda yanyereye ariko se kimvura itagwa ariko iragwa mu ngo za abantu bavoma ni imodoka zihamye n'amazi hanyuma bakanyerezwa ni imyitwarire ni y'abantu ariko nshaka kukubaza ntabwo nigize mbijyamo cyane nabonye ariko reka ngo ubutumwa bw'umuntu witwa DJ Brian ngara gufana aremewe aremewe Brian aremewe are ah papa aremewe wabonye ko yabatijwe yarabatijwe mu mazi menshi yabatizwa n'umushumba witwa Prophet Ernest Nyirindekwe Reverend Rayon Pentecost Blessing Church kibagabaka baremewe mu kare ka gasa murenge wa Kimirongo aremewe niwe watizwe Ernest aremewe Ernest ni umustani pastor w'abastar agiye kuba pastor w'abastar buya gukwega Brian urabona ko discrema nigaba krema ariko ziko nigabirije na Rose wa oh yes kubesha n'icyaha wa Rose yibike nabonaga ari ahantu abahantu mu gipangu ngiye kubona mbona umuntu w'umudamu ufite umwana aravuga ngo ntaburi gukora ubukwe umwana utaramandikije Nizozi na Rose nizozi na ukuri kandi kubesha n'icyaha Oye na nukuri ndo nzamuye ikiganza cy'uburyo na namuhamagaye nitaba telefone ngo mbimubaze oya muhamagaye oya muhamagaye muhamagaye kirebo na muhamagaye ngo mbimubwirize zose oya muhamagaye kirebo ariko rero hagati aho oya umudamu bisobanura ibintu byinshi bitandukanye icya mbere ashobora kuba ari umudamu nyamudamu icya kabiri ashobora kuba ari itorero ko buriya mu isi ya gihanuzi umugore ageranwa n'itoro n'urusengero okay hanyuma umwana nawe ageranwa n'umwuka wera yego hamagara kare mu bimubwiye naho hamagara n'itoro ukuri kw'Imana telefone ifite duze mu hari iyo zana telefone zana telefone bahamagara kare ma oya ubu muhe oya je nabirose warose urota kare iri joro je nabibonye Nese wari wamuvugishije wari wiriwe wapi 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 eh ntabwo namuvuzeho nta muntu twamugandiriye akoje nabirose ngo ntabwo uri gukora ubutandikije ninzo zina rose ninzo zizo zire ariko wese byukura ahungira oya nasenze eh ariko umugore yase ajye umugore agiranwa n'itorero yego hanyuma umwana nawe ni umwuka wera ubwo rero niba hari byo atameze neza mwitorero ni mwitorero ni gahunda technique aho ya rwose kandi kereme imana yo mwijuri ikomeze mushyigikire kandi ubukwe bwe buzagende neza cyane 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 turahari ku bwe twese nibyo tumwifuriza eh ndakubwiza ukuri urumva keremani yigaba uko nanye ndibuka ko ari umuntu wigeze kubirota gutyo uko ngo ukubisobanuye naye negereje kumva ko uko bisobanuye ari byo itorero rigereranywa nk'uko wabivuze n'umugore umugore n'umwana umwana bahagarariye umwuka wera wenda wabivuga ngo hari byo utejejweho ku itorero cyangwa se itorero rigukeneye cyane rwose ibyo uvuga ni ukuri This TV na Muhammad agira ingeso kutita abaricyo kibazo ro yigirira aje yitaba oya ntacyo ariko ukomeza umusengere oya nayise byuka ndasenga nayise byuka ndasenga shitani ntakunda ubukwe shitani ntakunda kuko umugore yaje avuga ngo uyu mwana ngo ntabwo uri bukora uko utarandikisha uyu mwana izo zose zazo zirira byutse ndasenga cyane iyo umuntu afite n'ubukwe aba ari muri stress nyinshi ubwo reka turebe iyo biva niyo bijya Oya Imani ikomeze mushyigikire kandi oya tuzana butatu za butaka kuko kirema no umuntu w'abantu kandi aremewe aremewe cyane
Ese pasta? Yes. Umuntu witwa nge nago izisaga nigize nzijyamo kora rimbize kuri umuntu ukunda gukurikirana ibintu byawe bucece. Uhe n'umuntu witwa rera nkapfuye iki? Iryo zina rero ubuvuze numva bazanira indi zina hanyuma iryo ngiryo ukaryihorera. Shaka irindi zina riri ntuze riri kuri social media ariko nabwo buriya nabwo kuvuga izina ry'umuntu utaba muri social media ntabwo ari byo yitwa reyira aba muri social media oyo nta ndariza bamo ariko sinshaka kugira icyo buvugaho bitewe n'impamvu zanjye bwite wa mu mama wagututse ndabizi ariko sinshaka kugira icyo bivugaho bitewe n'impamvu ko numva binteye ubwoba none se ubukuba navuga cyane namusubiza bya hari ikibazo ariko hari impamvu ituma namusubiza ukavuga aterekana icecekeye ariko byarakubabaje byarambabaje twose byarambabaje ndogire nkubwire ngo kumva umuntu w'umugabo bavuga ngo ni igobe ariko buri igobe mu kinyarwanda rivuga iki igobe rero buriya bisobanuye ni ihuriro ry'imbwa yahimbwaze ujubona babyita ngo n'impuze ngo hanyuma imbwa zihurira zizunguza imirizo ikinyana gakondo urumva yalala buriya yaravuze ngo ihuriro ry'imbwa ubwo wowe yarakwise ihuriro ry'imbwa bo reka tu byo reka tubyihure tubirengeho baranga kugira icyo nsubiza basha iyo ucicitse ku kintu mba numva hari ahantu byagiye ubwo mise numva nyine ko hari ahantu hakurya iyo ngiyo muri ba bantu bambara imyenda y'ubururu irimo n'ibara ry'umweru bagira imodoka zanditseho ngo investigation bureau ubwo tujya kwishinganisha Rwanda investigation bureau yego bariya baremewe cyane hari umumama witwa Nyirapasi uramuzi Nyirapasika se ba Nyirapasika abavuze kuri Pasika baba ari benshi w'umuhanuzi uriya wahawe imodoka w'umuhanuzi si umwe wa wigeze guhanurira nyakwigendera izabukinga Imana imusinyiye viza ngo azanyura ku kibuga cy'indege yemye ngo viza ihoraho ngo cyane ngo kandi azatura muri Amerika yego uri yuherutse guhabwa imodoka ejo bundi yayihabwa na Poso Minyoni mu Ruhengeri uriya muntu uramuzi ndamubona ariko simuzi neza ndamubona ngo ni umuhanuzi ntabwo mbizi ni uwo ku Gisenyi mpamvu ntavuga ko ntabizi yigeze guhagarara mu itorero ryitwa Elion Pentecosti kwa profete Reverend Nyirindekwe ari wabatije Dije Brian ejo bundi aravuga ngo sinkunda guhanurira abantu bashumba ngo pasteur Theoge ngo haguruka nkubwire ngo mbonye uri ku kibuga ngo uca ku kibuga cy'indege ngo mbona ngo usinyiwe visa ihoraho mu Imana igusinye visa ihoraho ngo kandi igihugu cyawe ni muri Amerika uzatura muri Amerika iyo aza kurekera ku ijambo ryitwa ngo mbonye Imana igusinyira visa ihoraho ntagaragaze ko amubonye ku kibuga cy'indege ntanagaragaza Amerika twari kuvuga tuti umuhanuzi Imana yasinye visa ya Pasteur Theoge ni visa ihoraho y'ubugingo buhoraho twari kubyita gutyo ariko se ku kibuga cy'indege ni Imana isinyira visa icya mbere nta ndege yagiyemo bakuye umurambo i Bugande n'imodoka urumva kabiri Amerika Theoge yitabye Imana atagiye muri Amerika so urumva rero kose ndamwita umuhanuzi mbikwiye kuki wasanga nyine uko kwitahira rero azazukira muri Amerika se ese kuki utajya wemera bamwe mu bahanuzi ndabemera gye nemera ubuhanuzi ariko urumva icyo umuntu yivugiye nicyo tujajinga nicyo tureba no mu social media aha muri social media nigeze kujya muri Libu igihe kimwe bambaza ngo ifoto y'umuntu yari yagiyeho umuntu wo hanze hari umwana najyaga nkorana nawe atari prince yari yafashe ifoto y'umuntu umwe wo mu gihugu kimwe amushyiraho uwo muntu aza kwibonaho hanyuma barambaza bati ubundi iyo mukora atamuneri muri Libu mushingira kuki ndavuga ntidushingira ku bantu bo muri social media
Inawe uramutse uvuze muri social media ukagira icyo uvuga muri social media y'America gukwega ukajya muri social media ukagira icyo uvuga nawe ifoto yawe turayikwega. Bati kuki uyu mwagize ntibwo umwana yitiranyije n'uwo muntu wundi. Urumva baramba umuvugizi wanyu Dr. Murangira Bitsieri turamukwega tukamushyira kuko ni umuvugizi. Umunyamabanga mukuru afande General Ruhunga Retired Colonel General Ruhunga turamukwega tukamushyiraho kuko ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu. Urumva nyakuba Perezida wa Repubulika ifoto ye ntiyabura umuntu yamuvuzeho. Urumva abantu bavugwa muri social media bakaza muri social media bakavuga bakagira ibyo basobanura muri social media n'amasura yabo izo foto nizo dukoresha. Ntabwo twakoresha ifoto y'umuntu ntabwo umuntu yaba ari mu rugo niyo mwamuturanye niba ufite ifoto y'ubukwe runaka batese n'abatashye ubukwe mukoresha ifoto zawe ni cyane kuko batashye ubukwe niba tuvuze ku bukwe abari bari muri ubwo bukwe ifoto turazikoresha. Nyina Pasika aherutse guhabwa imodoka na Mignone. Aduga potere apotere Mignone ariko kuri umukirisito muri assemblée de Dieu wokagira imana mwe kwa gatabazi kubera iki udahamaranka bakoze ibimana ya imana yabahaye mubaya hawe nande ni imana baragara duwe team none se Emmanuel wewe wari hawe nande nabisanze babinyise ntabwo wabisanze wabikwise none se no warasanze wabikwise kuki utabyiyambuye ntabwo nabyiyambuye nyine kuba warabikomeye kuba warabigumanye nyine byemeza ko wabyaraga se wowe buretse nkubwire rero ibyo bintu reka nkubwizukure waravuze ngo wimikiwa byagenze gukizinze ibyo bintu by'abapotere n'abantu zasimbi nungo abantu imana uko warose ukarotera kirema sibyo ubwo hari ikimana yashakaga uri bukore ku buzima bagakirema cyane umusengere kuko nkuko abisobanuye satani yanga ubukwe cyane ariko nanone umugore asobanura ibintu byinshi mu bantu bazi ibijyanye n'inzozi cyane reka rero nacyo apotre Mignone cyo ushaka nongereho apostle Mignone ese bibiri itegeka ngo niba utanze ikintu abantu babimenye ko wagitanze mbo nyawe rero hari amagambo Yesu yavuze muri Matayo aravuga ngo akaboko k'iburyo ni gatanga ak'ibumoso ni kakabimenya ariko noneho twagaruka tukareba yatanze imigati turabibona turabisoma na makuru yatanze amakuru yaratanze Yesu atanze imigati ku karubanda yatubuye imigati ku karubanda abantu bararya barahaga Yesu yakijije abarwayi ku karubanda birandikwa twese turabibona ko byavuzwe icyo gihe rero Yesu ubundi Yesu hari amagambo yagiye avuga ayanda kaza sana yavuguruza mukuru kuba yaravuze ngo akaboko k'iburyo ni gatanga ak'ibumoso ni kakabimenye hanyuma kandi akaba yarakijije abarwayi ku karubanda bikarebwa bikavugwa ikindi kuba yaravuze ngo yaravukiye mu kiraro cy'inka mu muvure i Betelehemu bikandikwa bikajya mu itangazamakuru ubwabyo rero urumva ubwo nyina Pascal yemewe ari none se uwo yahawe imodoka ntabwo yari kubwira uyu muhango yimpere mu rusengero cyangwa yimpere mu nzu urumva kandi kindi kuba Apostle Mignone yaratanze iyo modoka kuri nyina Pascal yagira ngo agaragarize abakozi b'Imana cyangwa se ababibona babone yuko atari umuntu atari umukunzi w'impiya babone ko ari umukozi w'Imana ugabura iby'Imana utagabura ijambo ry'Imana ariko kandi afite n'akaboko gatanga bibiri avuga ngo akaboko karambuye kazaka Ezekieli ngo umugore ngo bamutaye mu nzu yageze gute Ezekieli rero cyangwa dore kwa kamarade niho hambere kamarade wabimenye ute byagenze gute kamarade nagiye njya kubimenya ibya kamarade nagiye kubona mbona Bosco Empire arekuye ikiganiro kirimo ifo video kamarade yafashe avuga ngo Benia yasahuye ngo yahukanye ngo yasahuye ngo yatwaye ibintu byose ngo nta kimwe yasize ngo cyakoze imyenda yanjye ngo ndabona yayisize ngo ibintu nk'ibyo ariko hari ibindi binatagaragaje ngo agaragaze ko yabisize ahubwo mu nyuma kamarade yaje kubyemera mu nyuma kubera ko abantu bagize gutya abaturanyi baravuga batoya twarabibonye nta bintu ibi umugore yatwaye matoro imwe asiga indi matoro bari bafite matoro ebyiri n'ibitanda bibiri yatwaye matoro imwe na televiziyo imyenda ye gusa nta bindi televiziyo kugira ngo umwana azajya abona
ibitente kugira ngo ibintu nk'ibyo hanyuma indi maturumba ntabwo yari afite icyo kuraraho n'umwana we hanyuma ikindi ikindi nakubwira n'uko umugore atagiye iwabo ahubwo umugore yahise ashaka hari ahantu yagiye kuba nyirimwe muri famiye ariko ku buryo atari kugoma atagombaga kubaha umutwaro w'ibiryamirwa nibyo kwiyorosa so rero urumva ari yasigiye kamara ibyinshi nibyo yasigiye kamarade ntabwo wamenye barapfuye iki ntabwo nabimenye gena nagezeyo mu mudugudu mu murenge wa Kinyinya hari ya Gasabo muri Gasabo Kinyinya Kagugu batsinda hejuru aho muhororo muhororo ni mu mudugudu usiga urimba abanyamabi benshi ejo bundi banisho mu genza cyaha waribu witwa Eric inshuti yanjye sana yari inshuti yanjye naraba ba ya Maria yena gahinda byarangije yari itondaga cyane yari umuntu witonda umva yari umuntu witonda yari wa muntu nawe yari secretary wa rwego rw'akarere ka Gasabo waribu so imana imutuza heza imuhira uko ridashira hanyuma rero turagiye rero kamarade twaragiye tuganira na numudamu ukuriye abadamu ukuriye abari n'abategarugori mu kagari ka Kagugu aturanye na kamarade haruguruye kwa kamarade neza inzu twarayibonye kamarade yasohotsemo turaganira tumaze kuganira aratuganiriza aratubwira ati kamarade ndamuzi namubonaga ariko kandi ati cyarasetsa sinanizi katuye hano hepfo muri iriya nzu ati kindi umudamu we simuzi ati kindi ntabwo kamarade yigeza ko aregera inzego z'umutugudu kwafitanye amakimbirane n'umudamu ari n'umudamu nta wigeze aregera inzego z'umudugudu ko bafitanye amakimbirane nk'uwo muryango atahubwo icyadutangaje ati twabonye muri social media urwandiko rwasimwe na mutwara sibo wacu akorera raporo kamarade ngayijyane kwa mudugudu mudugudu amukorera raporo ijye ku kagari niba yaribwe koko hari ubusahuzi bwabayeho uburyo yibukagugu yakurikirana yagenze icyaha nk'icyo ngicyo ariko rero icyatubabaje kuruta ibindi nuko kamarade yahise yandika akoresha raporo ngo y'ubujura kandi mu gihe twakoreza iperereza ryacu dusanga umudamu atarigeze yiba icyo kintu wacyumvise ibyo bintu rero wagiyeyo nagiyeyo ugiye nagiyeyo urumva hari igihe abantu baba bavuga ngo ni ubutwiko ariko kandi nagiyeyo yewe na mudugudu twarivuganiye umuyobozi w'umudugudu yitwe Eugene twaravuganye umudugudu wa Muhororo twaravuganye tubwira ko kamarade yambuye nyirinzu ndetse mu byatumye umugore anagenda harimo PIAV bari barahawe kamarade ngaza kujya ibugande umugore amubwira ati ese urafata amafaranga urajya ibugande kandi uzi neza ko dufite PIAV urabona tuzaba muri ubu buzima kugeza ryari urabona ibintu twabivamo dute kamarade arangaje ibugande azi ko bafite PIAV urabyumva inkomoko ya byose ni PIAV kuba umugabo atarahaye agaciro icyifuzo cy'umudamu akaba asize umudamu muri PIAV bahawe umudamu nyuma y'iyo minsi adafite ahari bwerekeze nicyo kintu cyatumye umudamu afata inzira arasohoka nuha abagara kamarade nyine ngo noneho yagira gena kamarade twarabivuganye kuko yari anatubwiye ngo bro ngo niba ushaka kumenya amakuru yanjye yose ngo uzabaze Emmanuel Emmy Nyawe kuri The Dynamic Show rero Emmy niba ari wowe munyamari wo kwa kamarade niba ari wowe munyameze wo kwa kamarade niba ari wowe kabate wo kwa kamarade ariko tuguhamagaye waratubwiye ngo ntabwo ari wowe stock yo kwa kamarade noya wese umuntu yakwitabaje ngo niwe munyamabanga uhoraho ntawe urarangiza uti sindi stock none se ubukoro reka nkubaze ubu ko nge nawe tuvugana cyangwa abantu bavuga ko turi inshuti ibyanjye urabizi ntabyo nzi ibyawe ndabizi se ndajya kumenya ibyawe ni wawe nawe utanahazi none se gusa icyo nzi cyo nuko kamarade ni umuntu wahahagiwe mu rugo rora sakunda kurya kamarade yikundira kurya arabikunda kandi nawe ubyanga kamarade arahaha mu rugo kabisa icyo cyo arahaha mu rugo kamarade none se umuntu yakunda kurya adahaha ashobora kurya akarya n'ahandi byose birashoboka oya sha kamarade kandi nta kamarade icyo cyo ngo nuko umugore yamukubise urushyi niba ushaka reka twumve kamarade pasta
muri gushaka kubanza kwisobanura ariko ntago muzabibona ntago muzigera mumbona nicaye aho ngaho ndi kubaha ubusobanuro ntago rwose bikenewe nge ndagira ngo mbamenyeshe yuko nge ndi umubyeyi urikumva nge ndi mama w'umwana nta mpamvu rero yo kuza kwisebya aho ngaho ibyo mwansebeje birahagije umwana agomba gukura ubwo nyine azabona ibyo se yavuze nge ariko ntazigera abona ibyo nge navuze kubera yuko njyewe nyine nzi ibyo nakoze ahubwo uwo ngo amaze kumubwira aze kwihangana yubahe mama wanjye yubahe ababyeyi banjye kumva kubera yuko urukundo bamukunze nge ntago nigeze ndubona iwabo ibyo bamukoreye iwacu ntago yigeze iwabo babinkorera yewe nawe ntabyo yankoreye ibyo byo kuvuga ngo umurengwe ngo narahaze niwacu nararyaga kubyumva kandi ntago yaranshatse ngo nge ngo nze ngo nicwe n'inzara abo bandi rero bari kuvuga ngo ngewe ngo nabwiye ngo mabukwe ngo sinzi ngewe mabukwe wanjye ndamwubaha ndacyana mwubaha uri kubyumva abo bantu ntago nge mbazi sinavuganye nabo ibyo ngibyo nibyo bari kubahimbira ngewe aho ndi ndatuje meze neza ukumva ikindi kandi nubwo muvuga ngo ngewe ngo naryaga nicaye ntago umugabo yaba yaguhaye rugari ngo ujye gukora umufashe narangiza aganye ngo waryaga wicaye ahubwo avuga ngo yangaga kugenda bitewe n'ibyo atekereza mu mutwe we kubyumva kandi icyo umuntu akora iyo umuntu azi ko ari umunyamafuti byanze bikunze abazi yuko n'abandi ari abanyamafuti ubwo yabaga azi ibyo ari kwikeka adashaka ko mpura nabyo cyangwa adashaka ko nzanamenya ariko n'ubundi ndabizi urumva igihari rero yihangane rwose ankurira ababyeyi mu majwi yihangana bubahe yihangane mana yanjye njye nashaka avuge yuko nambukiranyaga n'imipaka ngiye no muri ubwo buraya abo ba diaspora icyama n'imana nkababona bakayanyihera mukabivuga abana yampaye ubundi n'ubundi urumva ikindi kandi ko muvuga ngo njyewe ngo nta kazi njyewe ngo nkora ntago yazaga mu biganiro yambaye imyenda y'ubudodo ababwira ngo umugore wanjye ngaraboha arashaka abantu mumuhamagare ku iyi nimero muramubona ku iyi nimero kubera iki mumeze gutyo minyawe Claude wamwumvise nibwo bwa mbere aya majwi yasohoye nibwo bwa mbere nyine ugira uyakine tuyumve dusesengura akantu ku kandi mwana kenshi buretse akantu ku kandi kuko subira hariya cyangwa se turamuhamagare kuri telefone ntabwo yitaba telefone yarayitaba bini telefone ntabwo yitaba akoresha ni WhatsApp kwandika gusa aragira ati ndumva ese amajwi bashaka kutubwira aragira ati njyewe ati ibintu bamabukwe bamabukwe banjye bamukoreye ngo abantu babyeyi banjye bamukoreye ati ako nawe urahiye wiriwe pasta umva ibi biganiro rero ndi kubibona rwose ndi kubibona aho ndi muri gushaka kubanza kwisobanura ariko ntago muzabibona ntago muzigera mumbona nicaye aho ngaho ndi kubaha ubusobanuro ntago rwose bikenewe nge ndagira ngo mbamenyeshe yuko nge ndi umubyeyi urikumva nge ndi mama w'umwana nta mpamvu rero yo kuza kwisebya aho ngaho ibyo mwansebeje birahagije umwana agomba gukura ubwo nyine azabona ibyo se yavuze nge ariko ntazigera abona ibyo nge navuze katurekeraho wabyumvise ati njyewe nimutegereza ko nzaza kwisobanura mu yandi magambo yashingiye kuri video kamarade yamuritse
agaragaza ngo Beni yansahuye yanyibye ngo ibintu byose yabitwaye nta kintu na kimwe yasize buceye ajya gusaba urwandiko kwa Mutwara Sibo rwanditse ngo raporo y'ubujura ngo rwandiko narwo ndarufite raporo y'ubujura mu byukuri ntabwo uyu mugore ari umujura ntabwo uyu mugore yigeze yiba na gatoya ahubwo urumva ko hajemo ikibazo cyitwa harimo ikibazo cyitwa kugira ubukode bw'inzu rent inzu niyo yatumye iri mu byatumye agenda kuko yari yabwiye kamarade ko adakwiye kujya i Bugande kandi asize ikibazo cy'inzu itishyuye ko babahaye priyave urabyumva neza abonye rero nta muntu barimo barajya inama aravuga ati rero ndabona izi nzira aho kugira ngo bazaze bafunge inzu n'utwambaro turimo mbure nuko ndusohora reka icyaba cyiza reka mfate utwangushye hanyuma nceho ngende hanyuma uyu nguyu rero ukunda iby'ibuga wagiye i Bugande ubwo naza wazareba uko asobanura iby'imyenda ye ubwo azabivugana na nyirinzu aha kubera yuko njyewe nyine nzi ibyo nakoze ahubwo uwo ngo muze kumubwira aze kwihangana yubahe mama wanjye yubahe ababyeyi banjye ukumva kubera yuko urukundo bamukunze nge ntago nigeze ndubona iwabo ibyo bamukoreye iwacu ntago yigeze iwabo babinkorera yewe nawe ntabyo yankoreye ibyo byo kuvuga ati unyine mbwira we wumvise ati urukundo iwacu bamukunze iwabo nibigeze bakora iki barumuha urukundo iwabo wa Beni madamu kamarade bahaye kamarade iwabo wa kamarade ntarwo yigeze abona nta ni gipesu cy'urwo rukundo wowe se wararubonye usubiye inyuma nsubiye inyuma kuri kamarade n'umudamu we reka noneho turebe igihe kamarade arari mu bibazo urwo rukundo yararubonye bararumweretse hehe abatagira gute byabaye ngombwa ko babwira umwana bati niba bikunaniye taha nako ariko kamarade ngenda nindi kukubaza kamarade afunze uri kugiye yarakurikiranwe igiye yarafu ese nicyo gihe uvuga bo jewe ntabwo nabimenya ahubwo we nk'inshuti yiwe ni ukwiye kutusobanurira kuri Ben ikintu avuze kamarade bamweretse urukundo kuko ndibuka ko ajya no kuburana yego mama wa Beni yarahari ni nawe witanzemo ingwate subizi se yego ibyo nabyumvise ingwate ikabuye ikabuye niyo batuye hari haruguru y'uruganda rw'isukari umubyeyi yitanze aravuga ati njyewe uyu mwana ni njye w'umureberera yego kamarade araburana bituma aburana ari hanze urabyibuka ndabyibuka ndetse uwo bari banafunganywe ndetse we baranamukatiye ejo wundi aracyari magerageza imyaka ibiri imyaka ine ngira ngo ni ibiri ahakomeza uvuga ngo umurengwe ngo narahaze n'iwacu nararyaga kubyumva kandi ntago yaranshatse ngo ngengo nze ngo nicwe n'inzara abo bandi rero bari kuvuga ngo ngewe ngo nabwiye ngo mabukwe ngo sinzi ngewe mabukwe wanjye ndamwubaha ndacyana mwubaha uri kubyumva abo atabo bandi bavuga ngo ngewe ngo mabukwe ngo sinzi ati ngewe mabukwe wanjye ndamukunda ndamwubaha ati ngewe ntabwo naba nk'uwo nguwo ujya kunsebereza ababyeyi ati kandi urukundo bamweretse nawe arabizi ko nta handi yarukuye ariko hari navuga ngo sinigeze mva mu rugo ngo nze kwicwa ntabwo nakuwe mu rugo no kujya kwicwa n'inzara ngo no kurya kuko niwabo yararyaga ariko se kamarade ntabwo yateraga akabari nanone ibyo bintu none se adateye urubariro yabyaye ate yakuru kubyara wenda ubwo ni uwo munsi bro reka rero nkubwire nanjye ngiye muri za mvugo zanyu kandi zo ku mihanda kamarade ikigaragara twanumvise muri karitsiye ho twanabajije ushinzwe abadamu mu kagari ka Kagugu twaramubajije tutese ni byiza yuko mubashakanye umugore aryamwisha umwana hagati ye n'umugabo bivugwa yuko rero Beni icyo kintu yaba yaragikoze yararyamishije umwana hagati ya kamarade nawe ubwo yaramunukije wabyumvise neza ibyo ni ibivugwa ariko ibyo abantu bavuga byose warakubwiye warabyumvise yego urabyumvise ni ibivugwa ariko ibivugwa byose ntabwo biba ari ukuri hari biba biri mu biri ukuri hari biba bitari ukuri
ariko ikigaragara cyo nicyo hanyuma ikindi twumvisemo nuko ngo camarade yavuganaga na Pastor Mutesi ngo akajya kuri telefone akavuga mu byababaje n'umugore wa camarade nibyo birimo ese Pastor Mutesi kabare watsenyebe nyine banza wumve kabara urumva camarade nyine urabizi ibintu by'ubusutwe n'ibiki byose akajya kuri telefone akajya muri ibyo mu bintu biraho ibintu nk'ibyo bidashinga bitabyina bakajya mu magambo aho yamenye ku mudamu ari kubyumva kandi amukeneye akenewe mu cyumba niyo mudamu agiye kuryama hari ibintu mwamugomba kubanza kuvugana akavuga ati gero rero ibitotsi ntabyo mfite reka nigire kuri televiziyo mbe nirebera makuru ibintu ukakubita ku makuru ukajya kuri CNN ukajya kuri TV Rwanda ukajya kuri BTN ukareba BTN hariho kugira ngo utari ibitotsi ibintu nk'ibyo kubera yuko buriya hari stress abantu babiriwemo zimwe na zimwe ibitekerezo ushobora gusanga rero bigize ibyo rero ni ibintu ugomba kubwira umudamu ariko urumva mu gihe utari kuri televiziyo uri kuri telefone kandi uravugana n'igitsina gore kandi uwo mugore nta mugabo agira urumva uwo mugore nta mugabo agira ubwo se urumva wowe bizagenda bite bo ntabavuga yuko camarade ntiyateretaga Mutesi icyakora bavuganaga ibijyanye na diaspora y'umugore ubwo se Mutesi akaba yari gushakira camarade diaspora bo ntabwo mbiza ariko urumva icyo bavuganye nicyo amwe emi nawe uri muri jijisha amwe mu makuru watangaje kuri Dynamic Show ngo hari umudiaspora kazi wabwiye camarade ngo nyereke ikimenyetso cy'uko utasezeranye n'umugore warabivuze ntiwabivuze erega genda gukurikirana ibiganiro ukora urumva rero camarade ni bya bindi ngo sinzi umugada abanyarwanda baciye ariko kandi ibaze nawe nyirabukwe muzima amukoreye ikintu kitwa umuti cyo kutajya amageragere ngo afungwe aramwishingiye abaye ingwate ye none arangije ati para so urumva ko atari byo hanyuma twakora ntabwo ngiye mbazi sinavuganye nabo ibyo ngibyo nibyo bari kubahimbira ngiye aho ndi ndatuje meze neza ukumva ikindi kandi nubwo muvuga ngo ngiye ngo naryaga nicaye ntabwo umugabo yaba yaguhaye rugari ngo ujye gukora umufashe narangiza aganye ngo waryaga wicaye ahubwo avuga ngo yangaga kugenda bitewe n'ibyo atekereza mu mutwe we kumvisemo iki camarade ngo kubera ko ashobora kuba yari umusambanyi ngo yanze ko umugore abimenye yanze ko umugore camarade yanze ko umugore yagira icyo akora atacuruza ubucuruzi akazi runaka kaboneka ahantu nk'aha camarade arabyanga umugore amugira imbohe iyo mu rugo none se ngo baze ikibazo ko camarade yavaga hano akajya muri Uganda sibyo yego ku muntu utekereza none se aho Uganda yabaga agiye yabaga yasize kamera iri ku mugore ntayo none se oya banzu oya cyemere rwose cyemere hari abantu bamwe hari abagabo batifuza ko abagore babo bava mu rugo ko baguma mu rugo bakabareba nk'inuze nk'ururabyo rwo muri salo bakabareba nka televiziyo imaritse ahantu cyangwa se nk'intashya yaritse hejuru y'inzu ibintu nk'ibyo kugira ngo ajye ahora amureba nk'ururabo ruri aho ngaho ntagire icyo ajya gukora kubera iki ibyo rero camarade nta gitangaza kirimo cy'uko atabivuga kuko urumva ngo yamubujije gukora akazi akariko kose kugira ngo azajya amugaburira yicaye urabyumva noneho iyo myenda yadodaga y'inuze y'ubudodo ni mu rugo none se ko ari ibyo umugore wa camarade yavaga hano akigera za Rusizi agiye gukora iki yiyanga agiye gusenga agiye gusenga za Rusizi shaka ibyo bintu rero ntabwo mbizi ndabizi nuko camarade najyaga akambwira ati ninye nawe hari yagiye Rusizi gusenga yanakubeshye byose yumva kandi icyo umuntu akora iyo umuntu azi ko ari umunyamafuti byanze bikunze abazi yuko n'abandi ari abanyamafuti ubwo yaba azi ibyo ari kwikeka adashaka ko mpura nabyo cyangwa adashaka ko nzanamenya ariko n'ubundi ndabizi urumva igihari rero ariko n'ubundi ndabizi ati hari ibyo yashakaga ko nazamenya atari ko n'ubundi ndabizi hari ibyo yabikoze yikekaga ibyo akora ariko n'ubundi ndabizi urabyumva bivuze iki rero bivuze ngo camarade ahubwo gye kugeza ubu reka mbanze kwa nasoze audio
yihangane rwose ankurira ababyeyi mu majwi yihangana bubahe yihangane mana yanjye nge nashaka avuge yuko nambukiranyaga n'imipaka ngiye no muri ubwo buraya abo ba diaspora icyama n'Imana nkababona bakayanyihera mukabivuga abana yampaye ubundi n'ubundi urumva ikindi kandi ko muvuga ngo njyewe ngo nta kazi njyewe ngo nkora ntago yazaga mu biganiro yambaye imyenda y'ubudodo ababwira ngo umugore wanjye ngaraboha arashaka abantu mumuhamagare ku iyi nimero muramubona ku iyi nimero kubera iki mumeze gutyo emi hari ikindi gikeneye wari ugiye kuvuga icyo nari ngiye kuvuga icyo nari ngiye kuvuga abantu ba wowe kuri inshuti ya kamarade yabivuze kuri inshuti basezeneye mu rusengero rwitwa ngo iki ntabwo njyembezi kubera iki ese kamarade asezerana n'arimba ibyo byose yakubwiye aho yasezeranye ntaramenyana nawe kubera iki se ariko yakubwiye aho yasezeranye yakubwiye aho yasezeranye neza kabisa kuko avuga yuko uri inshuti yiwe urumva avuga kuri inshuti yiwe none se inshuti y'umuntu aho yaha nta kibazo nta cyo bitumaye inshuti y'umuntu ntishobora kumenya gahunda tekinike uko zimeze gahunda biro yewe nari nko basezeranye mu murenge ntabwo basezeranye mu murenge mu murenge ntabwo basezeranyeyo basezeranye mu itorero basezeranye mu rusengero ahubwo urusengero ni nde pasiteri wabasezeranyije nk'umuntu w'inshuti ye kuko yavuze ko nta kiwe na kimwe utazi njyewe ntabyo nzi izina ry'imana ntabyo nzi icyo nari kuvuga rero ni iki ngiki itegeko rya repubulika y'u rwanda mu itegeko nshinga rivuga yuko isezerano ryemewe hagati y'umugore n'umugabo ari muri leta imyemerere yose aho bajya gusezerana mu basilamu mu bagaturika restoration y'imirako center zayoni anglicana de peri mu badive mu hehe ibintu nk'ibyo biza nyuma yuko bavuye mu murenge bagaragarije umushumba pasiteri cyangwa se ukuriye imyemerere ugiye kubasezeranya bamwereka attestation de mariage pasiteri wabasezeranyije we akomeye mu mutwe afite ubwenge azi itegeko ry'u rwanda icyo rivuga none se ubwo nimba baramuhaye inyandiko zindi mpimbano bamubwiye yuko basezeranye se ariko impamvu batasezeranye yarumvikanaga mu mategeko umugore ntabwo yumvikanaga umugore wa kamarade ari muto yari muto yari afite nk'imyaka 19 yego none se 19 basezeranye muri kovide sibyo bashakanye muri kovide amakuru ubwo mfite y'umuntu umwe w'inshuti ya kamarade ya bugufi wa banabanyeho avuga yuko ngo kamarade yahamagaye Beni ngo mu nzu ya Bahati Makaca ku Gisozi amugaragariza ko ari wiwe ariko kamarade umukobwa nawe aravuga ati haleluya mbonye umusore mwiza ribo shatara bosaka yaba idiri uko zagenze urumva noneho ubwo rero nuko diri uzatangiye kwiyemera buri iteka iyo umuntu yiyemeye iteka nubwo n'umuntu yiyemera iteka uzamenye ko nyuma yo kwiyemera ari uguhemuka nuko byagenze kamarade ngo ahamagaye Benigne amusanga kwa Bahati Makaca ku Gisozi ngo muzi yo ku Gisozi uzi ko njye Bahati Makaca nanamuzi n'isura ye ntayo nzi ariko nabyumvise ntabwo muzi nshobora kuba yenda mpura nawe mu nzira tugenda nitambukira ibintu ariko sinakubwira ngo umbwire ngo genda undebere Bahati Makaca mu bantu abantu batanu bicaye hariya sinakubwira ngo Bahati Makaca ni uyu nguyu ntabwo nkubeshye ntabwo muzi ntabwo muzi hanyuma ubwo ngo bitangirira gutyo biza gutyo kamarade bikavugwa yuko ngo yitaye ku muryango we aho kugira ngo
inama zose ngo zaturuka zubaka zubatu rugo rwa kamarade ngo zaturukaga muri famiye ya kamarade muri famiye ya kamarade urumva rero igihe cyose umubyeyi yagiye mu nama ziwe arizo zubakira ntabwo inama z'umu inama z'umubyeyi n'ukuri ngo bana banje nimwubake mukure mugejuru mutere imbere muzabyare muheke mutunge mutunganirwe ariko igihe cyose urugo rwinjiriwe na nyirabukwe w'umuntu ntabwo rigenda neza tuvuga n'ukuri cyane ese cyari se wabyagenze gute ese cyari ubwo se kwa kamarade tuvuyeyo tuvuyeyo mudugudu se wumvise ibyo yavuze eh na mudugudu ufite ijwi rye kagire nkuru apu twigumira ese cyari tu mudugudu yavuze ngo iki mudugudu rero reka ndebaho namuhamagaye ko ako ufite amakuru niyo mpamvu Brian akwikundira rwose yanditse ko Brian aremewe Brian aremewe hanyuma yakubwiye ngo ikimudugudu mudugudu rero mudugudu katwumva icyo mudugudu yavuze mudugudu mujagenze urumva niyo atajya kurega ariko raporo yagombaga kuyikorera mutwara kibona ahandi ijya kamarade yagiye atishyuye inzu amezi atatu ariko iki kintu na kamarade ejo yabaye mu gikomozo tukimubajije atubwira ko inzu yasabaga ko bamukorera inzu hanyuma inzu nyirinzu alo umuyobozi mwaramutse amahoro y'imana yego nitwa Claude Niyonziku umunyamakuru ku Ikaze TV hari ikibazo cy'umuntu witwa Kamarade Mutsinda Shakarize hari umuntu witwa Kamarade muramuzi nk'umuyobozi w'umudugudu wa Muhororo nawe ntawuzi ntabwo muzi umuntu umudugudu ikibazo cye nakimenye yewe kukimenya namenye ari umuntu ni ukuvuga yego ntabwo muzi amakuru yanjye namenya namenye ari nyirinzu mpamagaye ko hari umuntu wabaga mu nzu ye ngo wagiye yego agasigaye ifunze niho nagiye yuko nta bindi nta kintu narenze yavuye mu nzu y'umuntu asiga nayifunze ntiyamusubiza n'ifunguzo yavuye mu nzu y'umuntu asiga yifunze atwara imfunguzo ubwo imfunguzo yarazitwaye nyir'inzu yaraje asanga harafunze yego arahamagara inzira yanjye irafunze ibyo asigayo tugezeyo kuko dusanga irafunze bampa nimero ngo z'umuntu bajyaga bavugana niba ari mama we mama wa kamarade wakamarade ndahamagara mpamagaye hitaba mushiki we niwe wazanye indafunguzo yarishyuye se byibuze iyo umuntu avuye mu nzu agatwara ibintu byibuze yarishyuye byibuze yarishyuye nyir'inzu yarishyuye nibyibuze yavuye mu nzu kamarade yavuye mu nzu yishyuye wapi kamarade arimo ukwezi kumwe yaranabyemeye naramuhamagaye kuko njye twaravuganye uwo mushiki we yaramuhamagaye mu nzu nabwo yavuyemo inzu uko yari imeze hari ibintu byangiritse ariko ubwo njyewe nageragezaga kuvugisha uza nyir'inzu n'uwo kamarade yego nyir'inzu aravuga ati njyewe iby'inzu ibyo mu nzu byangiritse nzikoreshereza ariko byibura nishyu uko kwezi kumwe yego ngo ndakubwira ibyo njye na twavuganye kuri telefoni yego hamagara kamarade ubwo ni mushiki wamuhamagaye aramumaye ibyo bimeze bite ko avuga ko uzi wakwishyura ukwezi kumwe ibyo mu nzu ubwo twanga kubyitaho wumva wabona amafaranga ryari ati ukwezi kumwe n'igice yego mbwira nyir'inzu ukwezi kumwe n'igice ko ariko avuze birashoboka urabyemera arambwira ati mbe nta kibazo nyuma y'ukwezi ibintu ubwo ni nyuma y'ukwezi n'igice nyuma y'ukwezi kumwe n'igice nyine nibyo yavuze nibyo yavuga ati yewe ibyo nta kibazo ubwo nta kundi nyine byagenda yego ibyo bintu ni mubishyire mu nyandiko yego mbwira kamarade ibyo bintu twawe bishyi ubwo mbwira mushiki we mubwire tubishyire mu nyandiko mushiki we wari uhari abisinyeho
undai tavuga ngo ubisinyaho nkande suri kamarade yego ngo nyine byo urumva yarabyana icyo nakoze nakoreye nyiri inzu raporo ndayimuha afata imfunguzo ze ubwo arigendera nta kindi kindi nzi nta kindi umudamu avuga ko yakoresheje ngo raporo mu isibo mutwara sibo yemere gukora raporo umuntu nta baturage bayisinyeho utwara sibo akora raporo y'umuntu wamugejejeho ikibazo yego yamara gukora raporo raporo ikaza ku mudugudu yego uko raporo ya mutwara sibo nta handi ijya usibye ku mudugudu abatumenyesha kugira ngo dusuzume icyo kibazo cyabereye mu isibo yego raporo ya na mudugudu raporo ya mutwara sibo sinye sinyaho iraza nyine nkareba amakuru uko yari ameze ashobora kuba ikibazo utazi mutwara sibo kubera bari hafi akagikurikirana agikorera raporo ikaza ku mudugudu hanyuma ukamenya ngo byifashe bite ukamenya uko ubitwara ngendeye kuri iyo raporo ubwo rero umuntu raporo utanagiye kuri tere bitewe n'uko mutwara sibo yabivuze yohereje ya raporo ariko iyo ari ibisaba kujya gukurikirana yego ubonye ubonye muri social media raporo mutwara sibo yakoreye kamarade ivuga ngo raporo y'ubujura mu mudugudu wa muhororo akagari ka kagugu umurenge wa kinyinya akarere ka gasabo raporo y'ubujura mutwara sibo yakoze raporo aya kamarade kamarade ayishyira muri social media mu itangazamakuru iyo raporo yagombaga kuza iyo raporo wenda nta makuru yari atanze bamuhaga yagombaga kubizera ku mudugudu kuko nyine mutwara sibo gukora iyo raporo ashobora kuba ikibazo wenda yaracyumvishe cyangwa arakimubwiye uko yego yagombaga kuza ku mudugudu tugakurikirana tukamenya ngo ese ni ibiki bimeze bite yego yego wenda uko yabikoze we akurikije aho atumuye ishobora kuba yarabajije amakuru cyangwa bitewe n'ibyo kamarade amubwiye akamwandikira raporo ariko we yagombaga kwizera ku mudugudu yagombaga kuyinganira nayikura raporo ya nyayo niba baranamwibye kayijyana ku kagari gaterwaho kashe hanyuma akagenda agatanga kuririmba ikirego buriyo wizwe hari n'ibintu bishobora gufatwa ariko inzego z'ibintu yego nayo niba yarayijyanye kuri social media ntabwo ntabyo nzi iyo raporo ntayo nzi kuko ntayo nigeze mbona ubwo wenda uwo mutwara sibo niwe ubizi ko bamwibye nawe ibyo ntabyo nigeze mbona bivugwa yuko umudamu ngo yatwaye agateleviziyo n'akamatora kamwe n'imyambaro ye baragenda nk'uko bigize hanyuma kamarade ngo yari amaze umugore ngo yamubwiraga ngo yishyure inzu kamarade ngo amafaranga arayafata ngo yatwara ibuganda aho kwishyura inzu hanyuma umugore ngo agize aravuga ati n'ubundi se kumbona ntacyo ndamira bagiye kunyirukana mu nzu bambaye piyave nabikora hiki icyo gihe rero kamarade ngo niko byagenze kamarade ngo yimukiye muri Kagarama aho hafi uyu munsi wa none yagiye kangira ngo ntibizi kuko ngo iwabo bashobora kuba bategeye iwabo batwigeka kamarade ariko ngo yimukiye muri Kagarama niba ari Kagarama Kagarama ni umudugudu ariko kamarade njye sinanamuzi ari umugore we sinanamuzi ayo makuru ntayo mfite uko mbikubwira njyewe ibyo namenye ni icyo gihe nyiri inzu niwe wamamagaye tujyayo urufunguzo ruzanwa n'uwo mushiki we yego nta kindi kindi nzi nta yandi makuru no kuvuga ni uko twavuganye kuri telefone ya mushiki we ni uko rero nta yandi makuru mbizi w'ibyo byo mudamu waye n'iyo raporo njye nayo nabonye amakuru mfite yari ayo ngayo kamarade avuga yuko ngo yishyuye nyiri inzu nta kibazo na kimwe afite nyuma yaho twagerageje kumuvugisha ejo atubwira yuko ngo nyiri inzu yanze kumukorera inzu ngo yasaga nabi ngo nyuma yaho yasaga nabi inzu isize irangi amasite yarayitobaguye ni ibitobaguri wigezemo ubu ngubu wakumirwe serire nta wajya mu nzu utagira serire zirimo nta rufunguzo na rumwe ibyo yanze kumukorera ni ibihe yego ibyo leta yazigushijemo zararobotse gusa amatara niyaka nta na rimwe ryaguze yanze kumukorera icyo yanze kumukorera ni iki ni ikibazo gikomeye cyane urumva nawe uje ukareba inzu ku isa wabona ko yari ikoze ese wese yaba itakoze gute ahubwo yarayangije icyo cyitwa nk'iki ni ubuhemu inzu yarayangije umuntu agukodesheje ukwezi kumwe abiri atatu ibyo byose ntimwazigereka kuvugana kuko nyiri inzu njye nawubwiye ni bino bintu bireke urabona ko aravuga ati oke n'ubundi iyi nzu ntabwo nakubaka iyi nzu kugisa na binani nanyishyura ukwezi kwanjye kumwe ndimo kuko yarangonye ukwezi n'iminsi imwe niba ari icyenda byari bimaze kurengaho ndavuga wowe ntabwo ukwezi ubundi nzu nzayisanira ibyo twarabivuze mu magambo tubuze tubishyire mu nyandiko adutera utwatsi nyuma
icyo gihe umunyiri nzu hari raporo mu mukorera akaba yarega cyangwa se n'inzu namukoreye raporo kuko inzu ni uko nayo mafaranga n'ibiki raporo narayimukoreye nyiri inzu ni wifi ubwo nawe azabaza mu zindi nzego arebe niba ari cyo yafashwa kuko niyo umuntu akura imideni akakwangiriza n'inzu uku nguku mugabo mutanumvikana urumva nawe agomba kurenganurwa ubwo iyo raporo ishobora kujya kuri ribu ntabwo nzi nyiri inzu azayijyana ubwo azajya wenda ku kagari cyangwa abanza amenya aho umuntu atuye hanyuma nyuma yaho akurikirane rewe icyo nagomba gukora nk'umuyobozi wageze nagomba gukora ibi byahabaye ko byagenze urumva niyo atajya kurega ariko raporo yagomba kuyibona se mudugu mu mudugudu wawe wa muhororo akamugira akagoroba k'ababyeyi mugoro wa umuryango urahari bivugwa yuko umugore wa kamarade ikibazo nk'abo ngabo abo badamu n'icyo abo baba mu bipangu abenshi ntibitabira abaturage batoya baciriritse abo ntushobora kumubona ku muganda ntushobora kumubona mu nama ariko urahaba ntibitabira gahunda za leta bene abo ngabo urahaba ntabwo bose bitabira ariko hari abatitabira nyine akabiye mu gipangu akabyuka mu gitondo agenda yego mu kagoroba k'ababyeyi bivugwa ko hari abantu abadamu bajya baraza abana hagati yabo n'umugabo n'umutware na kamarade ari uko byagenze ngo aricyo bapfuye wabwira umuntu ushinzwe akagoroba k'ababyeyi akajya ashyiramo inyigisho nk'izo ngizo ntabakuru mfite ubwo nuko uzabakangurira tukareba gusa amakimbirane yo mu ngo y'ibirebye asa nkaho yeze arahari cyane yego ariko tugerageza kubaganiriza no mu nteko z'abaturage urumva tubaganiriza umuntu yigisha ni uguhozaho nyine ariko nk'icyo kibazo wenda niba n'uwo mudamu bari bagisinge ntabyo nigeze ne kuko hari ibintu wenda hari igihe wakira igihe nk'umudamu akadusanga akatuganiriza ukaba wajyayo ukabaganiriza ubasanze mu rugo iriwuza mu nteko yego ariko hari abagira ibyo bibazo bakabyihererana agaceceka ntavuge n'icyo uko nguko ugasanga ibibazo byakomeye narindi mu nama ya joke rero ubwo nuko narintotse gatoya ndikuba ndimo ninda narintotse ubwo gatoya kugira ngo tuvugane ariko wenda ukeneye andi makuru waza kumpamagara nyuma y'isaha tukavugana nta kibazo amasegonda abiri hanyuma 22 hari gahunda yo gusaba no gukwa hanyuma 15 z'ukwa 7 hari ugushyingira mwaba mugeze mwitegura gusaba no gukora gushyingira imyiteguro irimo neza ngira ngo nibyo turi kureba n'ibirango aho bigeze kugira ngo yego turebe se bizitwara gute muzitabira neza abagejeje igihe cyo kiriya gihe mbese abagejeje abujuje imyaka abujuje imyaka yo gutaha ubukwe imyaka yo gutaha ubukwe nibyo turi kuvuga ko nta n'umwe ugomba gusigara iterambere ubwo nibyo turimo dupanga kugira ngo turebe bwana Henry wabyumvise uba wayashatse kabisa ibyo nibyo mudugudu yakubwiye yego ntabwo byari byoroshye wabyumvise yego bivuze iki rero wabyumvise ibyo kwa kamarade ni uko bimeze urumva nyirizina ntushobora kubona amafaranga ajya gutaha ubukwe i Kampala yego ngo narirwe kuba byanga byakunda urumva inzu yishyurwaga 100,000 na ijana na ngire ngo na 20 ngahe niba ari na 50 na 20 ngahe hejuru aho kujya Kampala ntabwo wafata inzira ngo ugende umare iminsi ngahe i Kampala udafite 100,000 ngahe ku mufuka wawe yego mbega utagiye urifu umudamu aragira ati ntabwo nategereza ntabwo nabwira umuntu ko dufite ikibazo cyo kwishyura ubukode bw'inzu renti inzu hanyuma ngambwire ngo agiye i Kampala mu bukwe urumva ntacyo asize mu rugo inzu ntiyishyuye mu rugo ntacyo yasigaye hanyuma nimbyangiza ngo mubwire anca amazi ati icyo gihe urumva ko n'ubundi nta muntu twari turi kumwe nawe natakiraga aba yaraguhaza uwo muntu aha so ni ukuro byagenze urumva ko na mudugudu yakoreye raporo nyir'inzu agomba gushyikiriza akagari kagaragaza ko kamarade ari bihemu
umuntu se urumva ntiyahe urumva yafashe inzu ye yafashe inzara ikinga n'ifunguza arazitwara azijyana iwabo kwa mama wiwe igiheka igiheka ni muri batsinda nubundi hariya ku ruhande gusa n'ugigasanze hanyuma arangije urumva ko bahamagaye kamarade ntiyitaba nyuma noneho nyirinzu aravuga ati hari nimero dukunda kuvuganiraho za mama wiwe twajyaga tuvuganiraho za mama wiwe nkuko byatangajwe n'umwe mu bashuti b'umugore wa kamarade ati inama zose zubakagaruye rugo no kurusenya zaturutse muri famiye ya kamarade wabyumvise neza ariko ibyo ntiyabwo twagira jyewe ntabwo twabishingiraho ariko urumva ko nyirinzu yaravuze ati hari nimero za mama wa kamarade twajyaga tuvuganiraho namubuze kuri nimero ye nkamubona kuri nimero ya mama wiwe ukibaza kamarade yabaga kwa mama we kandi afite umudamu ahubwo si ubwo nyirinzu ubwo mama wa kamarade se niwe wishyuraga inzu nyine banza wumve urumva ahamagaye kamarade amubuze kuri nimero ye bamubuze na mudugudu yabwiye mudugudu ati hari nimero najyaga nkunda kumubonaho ya mama we rekanye ahamagare bahamagaye nimero ya mama wa kamarade hitabwa mushiki wa kamarade niwe witabye bavuga ko bakeneye inzu ifunguzo rero mushiki wa kamarade niwe bazizanye azihereza mudugudu na nyirinzu icyo kintu cyumvise bivuze ngo umugore avuye mu rugo n'umugabo ava mu rugo ubwo yahise agenda avuga ati noneho reka turebe umugore yataye urugo n'umugabo aturugo hari ubwo umukiranutsi muri bombi babiri ni uwuhe ni umugore umugore yararegera avuga ati ndi muri priyave kuko impamvu yewe impamvu mvuga umugore baravuga ngo umugabo ni umutwe w'urugo kandi mu gihe umugore nta bundi ntaki n'ahandi hantu yagombaga gukura amafaranga wenda ngo yikure muri icyo kibazo cyo kwishyura iyo nzu yego nta kindi kintu yagombaga gukora nta na kimwe nuko bimeze wabyumvise emi so dirure nuko zagenze izo kwa kamarade ntabwo ari tekinike izo nta tekinike zirimo izo ziraciriritse sana zirangayitse cyane tekinike ni ikintu ukora ubu ukavuga uti nakoze dirure tekinike zemeye zagenze neza ariko urumva ibintu bitarimo gahunda kubaka bitarimo guhuza ubumwe ibintu nk'ibyo ntabwo ari byiza twese nta udasenya nanjye narashenye byambayeho ibyo nta wabisekera undi ngo umugabo mwaseka imbohe nta wabiseka kamarade ibyo bibaho twese bituma impamvu ibi ngibi ubishyize hanze nuko umugore wa kamarade yababajwe nuko hari ibiganiro byagiye bikorwa video kamarade yasohoye n'urwandiko yasohoye rwo mu mudugudu niyo mpamvu rero byabaye ngombwa ko urumva ko na mudugudu yakoreye raporo nyirinzu igaragaza ko kamarade yamwambuye kugira ngo ashakishwe ahatuye hanyuma ajye kuhamurika icyo kintu cyumvise yego so nuko bimeze nuko byagenze nuko byagenze ngaho ibyo byo kwa kamarade kwaheze cyeri rero byagenze gute kwaheze cyeri rero tugeze mu gihe kingana kibasha urora tugende kwaheze cyeri izo cyeri uyu munsi turi kuwa gatanu kuwa gatatu twagize gutya kuwa kabiri nageze gutya hari mu isaha ya saa kumi n'iminota mirongo ndi mu kiganiro hanyuma mpamagarwa na telefone ya Ezekiyeli arambwira ati pasta tiwiriwe ntiwiriwe aturi mu kiganiro ndi mu kiganiro hari ibyo ushaka kumbwira se ati mita nkati nkabwira umuhungu mbwira umukameramani nkati twari babiri ndi kumwe n'uwitwa Nepo wo ku rugendo TV yego ndabwira nti mukatinde barakatinga Zekiyeli arambwira ati uzi bimbayeho ntoya ati ibyabaye kuri kamarade nanjye bimbayeho kagira inkuru ni gute se ati nari mu kiganiro kwa Karosi hano Kimisagara ati nakira telefone ya madamu arambwira ngo ninze ngo genda usange urugo rwawe ngo njyewe ndigendeye ngo kubana nawe byanandishye oya ngo nigendeye atubwa ku kanya nise nzamuka mfata akamoto ndirukanka ati nyagera nsanga yagiye ati ndebye mu nzu usanga yapakiye mari yapakiye mavarisi ati mbajije umukozi arambwira ngo haje moto ebyiri zikurikirana muri zo zapakiye ngo imwe yapakiye varisi mari iyindi yayigiyeho ahetse umwana urugo rw'umukozi w'imana ruba satana ararwinjiye nuko rero byagenze hanyuma ndavuga nti rero ihangane Ezekiyeli uri umu yutubazi uri umu social media muri social media ariko sinshaka ko ibintu byawe bijya kuri social media ugiye kubona ukira ubona birarabimubwiye rwose pe ndavuga nti wihangane
sinshaka kubijya muri social media tubyumvikana dutyo bigeze mu isaha ya saa moya n'igice ngiye kubona mbona ikiganiro ku gasaro kirasohotse wa undi witwa Pastor Juste ari mu kiganiro ku gasaro na Sandrine mbona rimwe aravugana na Ezekeri aturugo atumugore yandaye mbyageze gutya ibi nibi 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 dibasa ibi nibi itamuhamagara Ezekeri ibi bintu nahisemo amagara kwanza gasaro namagaye Juste ndabugaje ndabazane mpamagara Juste ntijuste kwezi kirari inshuti yawe kwakoze accident wakoze impanuka ya moto akakurwanaho ni imodoka akakurwanaho kuyakubereye inshuti niki gitumye umukorera ibintu nk'ibi ati jewe namuhamagaye muki ati na twavuganye nawe atarangije arambwira ngo ibyo tuvuganye nsimbishire mu kiganiro ngo ni nkenera makuru ngo muhamagara ari mu kiganiro yanyihere neza gatarukanye nibyo atuvuganye ati rona muhamagaye ndi mu kiganiro kuko yari yanyemereye ko mu kiganiro atambutse ikiganiro ndabana ariko rero buriya yacanganye kiwe ntabwo afite depression mu mutwe we ntabwo imeze neza ntakaze neza ntabwo mwamukoresha ikiganiro akimeze gutyo ati yabyiyemereye aravuga ngo ni hahandi ngo ni utubazi ni hahandi ngo inkuru tuyiri kuri mpamagara Zekeri Zekeri arambwira ati nashidutse byabaye ati nawe nushaka gukora inkuru ye nuko shaka rwo guhita nkora inkuru ako kanya ya update ndavuga nto ya ibintu reka maze byihorere ndebiyo bifaniyo bike mu gitondo ngiye kubona mbona Sandrina wa Gasaro asohoye ikiganiro saa tanu n'igice na Juste ngo bagiye kwa Zekeri muri iryo joro n'umwana w'umukobwa wa mukamera aryamye mu ntebe noneho ndavuga nti noneho ni ikintu ngo nahise nerekeza kwa Zekeri ku Kimisagara Katabaro ngezeyo mpahura n'abandi ba YouTubers nuko ngo turabona urumva ibintu byari byamaze kuba sakasi sakadenge byagiye ku Karubanda aba Agasaro TV kamaze kujyaho saa tanu n'igice z'ijoro hanyuma Ezekeri abaha inkuru yambaye agakabutura umwana w'umukobwa w'umukozi yicaye mu ntebe umwana w'umukobwa w'umukozi aryamye mu ntebe anasobanura impamvu w'umukobwa aryamye mu ntebe ko ari umukozi ko murumuna we yari yamusuye ko umukobwa yimukiye murumuna wa Ezekeri umukobwa aryama mu ntebe wabyumvise yego ubwo rero urumva bibaye sakadenge bibaye sakasi ibintu babigize sakasi ku Karwanda nanjye niko nateye kamera ariko nyitera mfite agahinda kenshi n'umubabaro mu mutima wanjye yego nuko bya bindi byacu rero tuvuga ngo inkuru nuko kugira ngo tugire rishivi natwe z'ibiganiro tuba twakoze nuko byagenze Ezekeri tubamubaza tutese bite ati twapfuye cyatanu n'umugore ati murumuna wanjye avuye Bugande igihumbi magana atanu yego ngo ageze Nyabugogo ngo atega moto ati mbwira madamu ngo ati madamu arambwira ngo ko muno wageze hano se ngo wamwe ngo kutamwishyura moto ati mbwira madamu ngo mwishyure moto turaza kubivugana ngo ariko se wowe ngo barumuna bawe barinda baza ngo baza utabizi ngo kugeza ubwo ngo mbwira ngo nishyure moto ya murumuna wawe ngo utambwe ko murumuna wawe wari buze urabyumva ariko ku ruhande rumwe ndanamwumva jyewe ntabwo umushyitsi yaturuka i Bugande ngo agere mu rugo i Kigali utaratanga raporo uti muramu wawe uyu munsi ari buze arava i Bugande ari mu nzira arimo arava i Bugande kuri rasiyo mwatekaga muze kongeraho murumuna wanjye arimo arava i Bugande arimo araza ngiye mu biganiro ubwo naguhamagara mu mwitabe ngiye nshobora kuba ndi mu biganiro iyo raporo ukayitanga kuko urumva murumuna we ntabwo yaje direct ngagere kwa Ezekeri urumva ko banavuganye na Ezekeri ageze Nyabugogo arumva ati ngeze Nyabugogo Ezekeri ati fata moto nugira mu rugo ati kandi n'amafaranga afite yashiranye ati fata moto nugira mu rugo madamu arayishyura urabyumva ako kanya bakivugana Ezekeri yari guhita hamagara madamu ati rero muramu wawe araje avuye i Bugande yaragiye gukomeza mu majyepfo i Nyanza none itikengo yamushiranye ati cyangwa se hari ikibazo agize gituma arara mwongere rasiyo kandi mwishyurira icyatanu ndagusubiza kuko urumva umudamu yacuruzaga kabutike yakuraga muri butike asohora ubu urumva yari akeneye ikiyongera kugira ngo asubize hahandi havuye ya finanse yiwe nuko ubwo rero Ezekeri ngatashye ageze mu rugo uwo munsi bapfa icyatanu ngo bagirane ibibazo bigera naho Ezekeri atubwiye ko umugore ngo yamumengeho ibyo kurya nka kwa kundi byabaye kuri Bowazi na Belize inzishya hanyuma Ezekeri ngagira umujinya ahita afata ngo telefone y'umugore hururu pa ku gikuta kizumije kwa nyagurikamo ibipadi ubwo ni urugo rw'umukozi w'Imana wabyumvise
ibyo yarumva yabisaba imbabazi nyine ariko urumva n'izo ngaruka nyine zirimo zirarwana nawe dusubiye inyuma rero zo keri hari ikigano kigeze kuba mu kwa kanaterani ibibazo na Karusi aterana afitanye sakasi za sakadenye na Karusi aho Karusi yagaragaje ko afite message z'ubusambanye bwa Ezekeri nyuma ya Ezekeri nawe buriya ni wa muntu uvuma mahafi ni pa nta bintu byo ku Ezekeri buriya avuze ngo ni saba ni saba avuze ngo ni none no Ezekeri akora ikiganiro avuga ati giye mureke mbabwize ukuri Karusi uru nkangisha za message ngo busambanye ati jewe hari umukobwa kwa Karusi yitwa Kanaka ati twaraganiriye ambira kakeneye imashini atambye kakeneye imashini yo kudoda ati tujya mu giciro ko tuzaryamana hanyuma nkamugurira imashini bumvikana $150,000 byo kuryama nakamugurira akamugurira imashini harya twayiguza nga siryi 5 harimo ntuze na ya ntuze y'umuriro senge aha senge $150,000 ati twumvikana ry'itano ati $50,000 rero Karusi yara yafitiye ati tuvugana na Karusi kayamumpera ati gyewe natanze ijana urabyumva ibaza amagambo nka yasohotse umugore akabyumva ngo watanze $150,000 byo gusambana kandi atumwe acuruza butike muri butike $150,000 harimo imifuka ingahe harimo agafuka k'umuceri hakazamo ikarito y'isabune hakazamo n'utundi tuntu $150,000 muri ka butike bishobora kurangura utuntu tugize urumva harimo inyanya harimo ibitunguru harimo ibiki ibintu nk'ibyo $150,000 bifite icyo byongereye muri butike umugore wo biramubabaza icyo kintu nawe ucyumveye mi bose byari ngombwa jyewe niyo mvuga Ezekeri ni inshuti yanjye abantu bashobora kuvuga batarimo aravuga urengera umushuti we oya ntabwo narengera icyaha jyewe natwerera umuntu amande sinamutwerera amakosa rwose ntabwo Ezekeri yakoze ibintu byiza ubwo nawe yemera ko uwo mukobwa basambanye amuhaye inote y'ijana guseza kera ameze nka Dawidi araza akikubita hasi akarambarara ubwo urumva icyakweza inkuruzi zose ni ukwemera icyako yasambanye kandi abagore barabika barakwika nyine inzika wari ntuyizi se urumva kandi umunyarwanda aciye umugani ngo utaze mu nda imbwa ntimwiba wabyumvise utaze mu nda imbwa ntimwiba rero iyo utaze hanze imbwa irakwiba social media ihita igutwara ihita ikwiba ikatwara urumva rero umugore kumva ngo $150,000 bihabwa indaya buhuko ntabaze wamuguriyemo y'ibihumbi 70 cyangwa utaye muhaye yicuruza butike kugira ngo butike ye yongere mu byibuze avuge ati $150,000 riyongere muri butike yego za keri niwe wa urukwahembwe ahereza madamu akajya kurangura yahembwe na YouTube mu ntuze kuri Kiranuka TV aravuga ati madamu rero dore hinjiye iki dore bigeze gutye ariko urumva ubwo si yose ubwamwereka urumva urumva yakuye akajya guverisa duze gahunda ni parapara tekinike gahunda tekinike so urumva rero icyo ni kimwe mu bintu bikomeye cyatumye umugore wa Ezekeri isukari zamuka urumva isukari zamuka ubwo yari amaze kubona ko ubwumvikane hagati ye n'umugabo butagihari aravuga ati n'ubundi kama mbaya nta bujyanama dufite nta shuti y'umuryango dufite ntaki ndavuga kanshira mu maso ndavuga kamenera telefone ndavuga iby'amafaranga yahaye indaya akangurukana mu birere none ubwo bimeze gutyo ubwo tudafite ishuti y'umuryango tudafite umujyanama tudafite uwo dutakira reka agenge gutakira famiye bagenzi banjye hanyuma ubwirindi niba ari umuntu w'umugabo nawe utekereza nk'umuntu w'umugabo azasanga muri famiye ibibazo byose turi coci wabyumvise yego nuko ubwo Ezekeri aca bugufi imana yanjye ni umuntu ukunda kwiyoroshya kandi agaca bugufi kandi akemera icyaha cye ameze nka Dawidi nk'uko Imana yavuze ngo Imana yabwiye Dawidi ngo Dawidi mu bami bakubanjije n'abazaguheruka ntawe uzagira umutima wo guca bugufi nkawe imbere yanjye rero Ezekeri aca bugufi ariko kandi ibyabaye ku wa gatatu nimugoroba uwo munsi Ezekeri yararize ari kumpumura ari kumbagaza ibintu birakomera ibintu biragenda biba birebire cyane ubupagani ku buryo kubera umujinya n'umubano n'agahinda yagize yatewe ngo n'umugore aravuga ati umugore natukiwe umugore nahuye n'ibibazo byinshi umugore nirirwa muri ribu njya kwisobanura kubera Kiranuka TV ibiganiro mbarakoze ku bantu kubera umugore kugira ngo akunde abeho none n'ibi ngibi umugore nkore yararira urumva ararira so bivuze iki rero ararira bikomeye cyane
Ese cheri hari namakuru numvise atari meza ariko ameza te oya ibyo twabisimbutse twagiye ajyanye n'umubiri n'umubiri oya urumva yaravuze ati giye no kwiyahura ngiye kwiyahura kubera umugore ngawe urumva oya so urumva re imana ishimwe katabikoze hanyuma ku munsi wa kane kuri uwo wa gatatu naramubajije Ezekieli nkiri kwa Ezekieli katabaro ndamubaza nti Ezekieli ushobora kumpa nimero y'umwe mu muryango wa madamu wawe nkagira icyo nganira nabo ampa nimero ya musaza w'umwe wiga ibutare abantu mu biturika hanyuma abarizwa no muri serivisi z'ibiturika turaganira arambwira ati nyuma y'amasaha abiri twongere tuvugane ni mu ishuri nyuma y'amasaha abiri muhamagaye arambwira ati ndacyari mu ishuri turaza kuvugana nimba n'umwanya ndakuvugisha ndabwira nti Ezekieli shaka nimero ya mwene wabo na madamu w'umudamu umuntu w'umudamu bavukana na madamu wawe arayima turavugana agerageza guca n'uca ku ruhande nk'ushaka kumisha kwazaho mwene wa murumuna we yaba ari ariko kandi ari nawe umufite ari naho ari urabyumva hanyuma hashize akanya Ezekieli abahamagawe na musanzire we utuye Rurindo hari hafi yo kwa Nyirangarama ubwo nuwo bashatse hamwe iyi bashatse hamwe ubwo ni musanzire nyine bamwita musanzire abenda hamwe niko babyita niko babivuga aravuga ati Ezekieli pole sana atari kukwiye kujya gucyura umugore ntabwo ukwiye kuba muri ubwo buzo ukwiye kumenya icyatumye umugore agenda umugabo wese ajya gucyura akamenya icya mbere ubanza ukamenya aho umugore ari hanyuma wamara kumenya ahari ukajya no gucyura iyo ugiye gucyura rero ushobora guhabwa kwemererwa kuganira ibiganiro iyo byemewe biba biri mu nzira nawe uba wemewe ibiganiro biba biri mu nzira yo gukemuka emereka ariko kuranguza ko numva ugiye kumitura hari inkuru zatanje igiye kukuranguza oya twagiye oya mito banza ukanda akanyenyeri mite nkuranguza inkuru yakasa mutwe none akasongo yihwa amatwa tumwisa amasa tarebye kanda akanyenyeri oya nakanda akanyenyeri zeru karindwi iminani ibiri Emi dore telefone ngiyi iyo ni inkuru nshobora kugumana ntari buguhe bitewe nuko kandi inkuru yagombaga kuba ariyo tekinike abaki oya ntabwo batura nta turo ndabona ryo kuri dynamic dynamike mbasabe ngewe nzojya gukorana ikiganiro na Emi ari uko mwanyishyuye kuko ubundi mukoresha amasaha menshi mugatuma ndwaragurika n'imyenda yajya nyijyana muri dry cleaner ndayivuga se nimero yavuga abantu bahano kuri dynamic barakomera ituro ntabwo batura bafite inyatsi bafite intoki zabo ziragoramye nawe ya wowe bivuge fire barareka nge nshaka mu moyo yawe uhagaze mu bibazo dynamic nimwe bakire bande reka no nkubwire uzi ko muri abakire hari amacano amwe agaragara ukuntu ariko muri cano mwebwe muri cano zatanje ale cano we ndi mu kiganiro wanyandikira kuri WhatsApp Zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero seven double eight fifty one fifteen ninety seven zero se
bahita muri Jiva Collection. Jiva Collection. Abantu bajye muri Jiva Collection kwa DJ Brian bagure imyambaro, inkweto, amashati meza narayabonye, nabyitegereje ku Simbi TV. Akurumva na mama Simbi nanone kandi. Aho kwamamaza Brian. Brian DJ Brian aremewe rero nawe iki kiganiro ariko se arashigiraho rya uyu munota arabugiraho ryari. Aho yarawugeraho ibiganiro byarabere bakanaga. Umva uyu munota arabugeraho ryari DJ Brian. Hanyuma rero sasa reka ngukope ariko uravano nyishyuye. Shakisha umuntu wandikira umubwira uti birihutirwa kandi korode arashaka nka senkane. Hanyuma muza kuvugana na Musanzire wa Ezekiel. Ndavuga nti rero nkuko bisanzwe mu muco wa Kinyarwanda iyo umugore yahukanye habaho kujya gucyura. None rero ndifuza ko nge nawe tugirana ubumwe tubera umuvugizi utumenye uko diru zihagaze ku bintu bihagaze tujye gucyura. Ezekiel arahira ati ndakazura ndagapfusha data wambyaye nawe kwa mugarura ujye ujya gucyura umugore. Urumva? Ndavuga neza cyane ibyo bintu uvuga wowe urabivuga nk'umwana gucyura ni ngombwa. Ni gahunda z'umugore, ni gahunda z'umugabo gucyura umugore. Umugabo turumvikana. Tumaze kumvikana, aravuga ati reka zediru nyikurikirane, arayikurikirana diru, aravuga ati rwose ahubwo nanjye nifuza ko abana bubaka. Nifuza ko ze kenya madamu we bubaka ibintu bya social media ntabwo social media yubaka urugo kirazira. Kandi ko ni nako kuri. Ejo rero twari kujyana na Ezekiel kujya gucyura. Urabizi ko ejo waje ngo dukore ikiganiro nsohotse n'imodoka ngenda kugira yuko mfite gahunda ngiyemo zihutirwa ikimihurura ntazigiye ndi buvireyo kuko nari mfite gahunda zigeze muri ebyiri cyangwa eshatu ndi buve hamwe nkajya ahandi ndi buve hamwe nkajya ahandi ariko gahunda nyirizina yari ibanze yari injyanye yari ya Ezekiel yari gahunda yihutirwa ya kimihurura ya mbere. Nari mfite iyindi gahunda saa cyenda n'igice saa kumi. Ariko hano mutetse ikintu bita hano muri lokalite batetse ingurube. Aya nta ngurube. Kujya kuzana uwo mugore, umugore. Tekinike rero ariko n'ubundi byagenze bagiyeyo. Ba amakuru nkura mu karere mu murenge wa Rusororo. Mu karere ka Gasabo. Ya makuru nkuru iyo ngiyo nyine yego nuko uwitwa Pastor Juste yatangiwe amakuru ko akunda kuri codinga bityo ko ikiganiro kitatangira telefone zaza yaze kiri ni ya Juste zitazimisha shirano sadaka hapa waye bari coding ibintu byose byavuye nuwe urumva bari kutereka telefone bazishyizeho jise we ari kutereka telefone ibivugirwamo byose tukazabyumva ku mihanda nimba umugore aravuga ati saki umugore yahise atangira n'amakuru ufite umugore yahise atangira raporo jise ati mu gihe yaramuka koza amahano akabikora ahita acika mu muryango ntabwo yakongera kwitwa inshuti y'umuryango n'umunsi n'umwe. Juste none ejo muri kiganiro nahamagaye Ezekiel telefone numvira zimije mpamagaye Juste telefone numvira zimije mpamagaye umukameramani wa Gasaro TV wo batwaye numva telefone wirasona ariko we ntigitaba bivuze iki rero birashoboka ko we yigumiye mu modoka hanyuma Juste na Ezekiel nundi muntu wundi bari bajyanye bicara mu ruganiriro kubera yuko aho hantu ni kumurashe ni mu biturika nyiri urwo rugo aba muri korari biturika yego wabyumvise rero mu byavuzwe nibyo ngibyo byavuzweho by'uburaya Ezekiel bw'ibihumbi ijana na mirongo itanu havuzwemo telefone yakubiswe ku gikuta havugwamo kudaha agaciro umugore ariko hari n'ibindi umugore yavuze ngo Ezekiel aravuga ati ni ukuri ati ibindi byose nabyeme ati reka amabwiza ukuri ati no ati atoye wapi wabyumvise hanyuma rero amakuru ahari ndavuga ngo nimutahe mugende mutegereze
mbige umugore abyi agiye kubyigaho niba yatana niba tata ariko hari abantu yabwiye ngo gusubirana na Ezekiel ngo yajya muri nyabarongo aha tukibaza byaba ari ukuri sukuri Ezekiel ko yavuze ngo niba bona yagiye gucyura ngo arakajya mu nda y'isi ngo arakabura se ngo naho kwa mugaru wapfuye atyo ngo aho kugira ngo ajye gucyura ngo yapfa undi nawe atawo kujya gusubirana na Ezekiel najya nyabarongo ese koko hagati y'umugore n'umugabo umwe ngo aho gusubirana na Ezekiel yajya nyabarongo ayo namagambo numvise umuntu ngo yavuganye n'umuntu ku kinyamakuru kimwe numvise cya YouTube hanyuma ibyo Ezekiel wayivugiye yabivuze tunari kumwe no kwikaza TV ayo magambo ariko Ezekiel yavuze ariko tukibaza ikibazo kiri ikibazo ni iki ni bya bindi naho bivugwa ngo ubundi je nigeze guhanura kugaba muri iki ndivugira ngo urimi rwanyereye baraseka abantu bajya hariya ngo urimi rugenera gute urimi runyerera gute urimi ni ukuri urimi runyerera wabyumvise ariko ibyo nta n'umwe ukwiye kwishimira isenyuka by'urugo rw'umuntu uwo ari we wese kuko urugo nurwe urugo ni ijuru rito bibiliya avuga ngo urugo rwiza ni ijuru rito rero nge navuga ngo ndifuza ko Ezekiel Rukundo Kiranuka TV urugo rwe rwubakika rufata umusingi mushyashya rukubakika ku musingi ku rutare bakagira Kristo rutare Yesu akaba mu rugo rwabo agatura mu nzu yabo agatura muri bo kandi kindi Imana ibahishutisha kuko hari inshuti ya Ezekiel yabaye umugome w'umugambanyi ikagenda igakura utugambo ku mugore igakura utugambo kuri Ezekiel ikadushyira umugore ikindi hari urwandiko rwari rwaranditswe ruhabwa umwana w'umukobwa utazwi arushyira umugore wa Ezekiel muri butike aramwambira ngo hari umuntu ngo mpaye urwandiko ngo ndukuzene ngo rusome ngo hari ibyo yakwandika umwana ahita akomeza arigendera umugore wa Ezekiel ntiyakurikirana ngo amubaze nimero ya telefone muri urwo rwandiko hari harimo ngo Madamu Ezekiel Rukundo ndakuzi umudamu uritonda wicisha bugufi ngo ariko kandi ufite umugabo mu bukwanga mugabo warakwanga ntakwifuriza ibyiza ngo akiyobora n'icyumba cy'amasengesho ngo hari ibintu bibi yakoze byinshi cyane ngo ntashatse kuvugira muri urwandiko ngo kandi bimwe nawe urabizi ngo ariko ibikomeye ntabwo bizi yakoze wabyumvise neza rero urumva iyo umuntu atabaye maso imbeba zinjira mu buriri Yesu yaravuze ngo iyo aba umuntu yakabaye maso ntabwo umujura yakubita yabomora urugi yabomora inzu ye ngo ayinjirane rero Ezekiel birasaba ngo abe careful abe maso inshuti yiringira agendane nazo aturana nazo azihindure cyangwa agira uko avugana nazo ariko kandi bitabaye ibyo be nabo ngabo bamwe muri bo muwo bagendana ba hafi nibo basengeye Ezekiel tunasoreza wabyumvise neza nibo basengeye Ezekiel nabagombye rero icyifuzo cyanjye nuko Imana yacyura umugore wa Ezekiel agataha mu rugo kwa Ezekiel agataha Ezekiel nawe akamenya ko ari umuntu w'umugabo agafata urufatiro rwa kigabo agafata urufatiro rufata icyemezo ariko atari icyemezo cyo kwinangira umutima nk'uwo yari yabanje kwinangira ngo ntiyajya gucyura karahindahiro y'urupfu ibyo rwo ibyo bisanzwe bibaho iyo umuntu afite umujinya abantu bumve ko ari pression ari ka pression yagize umwe umuntu afite umujinya akagira uburakari inimba n'agahinda yari afite nibyo byatumye ibyo byose abivuga ndetse n'umudamu wa Ezekiel nuko byagenze ariko twavuga ngo tubifurije urugo rwiza tubifurije kongera gusubirana bakuba ku rugo rwiza urugo ruzira intambara ruzira amatiku ruzira parapara kandi aho byavuzwe ko umugore wa Ezekiel adakuru umuryango wa Ezekiel no mu byo bapfuye na Ezekiel nibyo nabyo ngo birimo ibyo rero umugore yasuzuma kuri urwo ruhande akareba se koko nibyo cyangwa si byo hanyuma Ezekiel nawe agasuzuma mu ruhande rwe akareba se koko ibyo umugore ashinja nibyo cyangwa si byo bose rero baraziranye kandi ngabaziranye bagura bwije igihe muzaba bwije rero bari mu cyumba bahuye bazabisure bavuge batari koje ibyo twakoze si byo ntituzongere aha rero mbabwire uwateranyije Ezekiel n'umugore umugore agiye kubwira Ezekiel uwamuteranyije iyo umugore yatashye umugore iyo yahukanye agataha ahita avuga byose inkoko zitangiye kubika inkoko zitangiye kubika bama we umva barire mam nyuma y'inkoko sheri uzi ko kanaka ari we wambwiye ngo uri umusambanyi uzi ko kanaka ari wambwiraga ngo mwice kuri hotel tech byagendaga gutya sheruzi ko kanaka ari we wakoze ibintu ibi buriya kugira ngo mpaguruke ngende kanaka niwe wari wabwiye ibintu ibi bibabaza umutima wanjye wabyumvise aho rero uwateranyije Ezekiel n'umugore wese yitegure ko umugore nataha
iryo jo mu rukerera azabwireze kera zamubwireze kera murakoze cyane subscribe like na comment n'ibyo tubasabye kwikaze TV Rwanda murebe channel y'ikaze TV Rwanda mukore subscribe like na comment aho handitse ngo subscribe ukore subscribe hanyuma ukomeze urebe ibiganiro by'ikaze TV Rwanda pasta code akomeza abageze mu biganiro mwifuza kandi mujye mwandika muti kora ku nkuru zinizi nizi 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 hanyuma natwe dusuzume turebe hanyuma mujye no kuri dynamic show mukore subscribe on like na comment hanyuma kandi dukomeze dynamic show ikomeze izamuke mu birere ikaze TV mu birere hanyuma dukomeze twese muri urugendo turimo tubagezaho amakuru ntimugacobore kureba ibiganiro byacu kuko nta kundi byagenda mwebwe mukomeze muri ibiganiro kugira ngo muruhuke mu mutwe ubwonko bwanyu muruhuke murebe ibyo mu Rwanda murebe ivugirwa mu Rwanda biri muri Kigali biri mu Bugesera ibiri hirya no hino ku isi ariko by'umwihariko mu Rwanda turabakunda umutumirwa yari Claude Niyonzima pastor hanyuma umunyabakuru yari Emmy nyawe Bikorimana oya Bikorimana ni became Rukundo Emmanuel kuri kamera hari impige ebyiri yitwa Prince nitwa Rora Zase Laurenti ni impiki murakoze cyane muhaga umugisha ciao ciao.